Je bakunzi bavuga ki TV inshuti mudukurikiye aho muherereye hose muri kumwe nanjye Manuel Senga ndi hano muri Leta Zunze za Amerika muri studio za Bwaki TV nkaba nizera rero ko mwaramutse mumeze neza abakigera abakiri mu gitondo abandi murimo kugenda mumenyera amanywa ndavuga nkaba mu Burayi muri Afrika mu Rwanda cyane cyane mwese ariko aho muri mbifurije gukomeza kumererwa neza mukurikira ibiganiro tuba twabateguriye. Nk'uko nabimenyesheje ubushize nababwiye ko buri wa gatandatu tugomba kwegera amakuru abavugwa mu gihugu cyacu ibibahakorerwa tukareba iby'ingenzi twavugaho. Ibyo rero nkaba mbifatanya na mugenzi wanjye Tarcisse Munyankindi mukanya uza kutugeraho ndatekereza kandi sinshidikanya tukaba rero tuza kongera kugaruka ku ngingo nabateguriye uyu munsi. Ingingo nabateguriye uyu munsi ni ingingo ebyiri ngira ngo mwabigezeho reka tubanze twakire mugenzi wacu Tarcisse Munyankindi. Bwana Tarcisse uratwumva? Yego ndabumva sizine wanjye munyumva. Turakumva neza cyane rwose komera rero turagusuhuje. Nari ndimo kubwira abadukurikiye ko dukinguye nyine ibi biganiro kuwa gatandatu nk'uko twabyemeje. Navuga nti ndagutegereje ubu rero urahageze reka ngo umwanya ubanze ubasuhuze mbere y'uko tunatangira. Ya murakoze kunyakira muri studio za Bwakeye TV. Ndabashuhuje kandi nkaba ngira ngo mbwire abadukurikiye ko nanjye mfite umuyoboro mpagarariye witwa Nanze Kontariho TV. Ndabashuhuje rero abadukurikiye ndasuhuza n'abari budusange muri Zoom tukagirana ikiganiro nsuhuze abari muri chat badukurikiye live ndasuhuza abanyarwanda bose aho baherereye abazadukurikira nyuma turangije kino kiganiro. Nkaba mbifurije weekend nziza kandi nkabangira ngo babwire ngo mwicare neza mu byicaro byanyu tugiye kuganira noneho bikomeye. Urakoze Bwana Tarcisse turakwakiriye muri studio za Bwakeye TV nananze kubaho ntariho. Ibyo rero rwose ndumva abanyarwanda badukurikira batangiye kubimenyera kandi barabitwereka iyo watuhaye za commentaire ngire ngo nabakangure zibe nyinshi cyane. Ndetse nagitangira nagira ngo nshimire ku buryo bw'umwihariko abagize icyo bakora bagize reaction zigaragara ku kiganiro nigeze gukora cyerekeye umunyamakuru Agnesi Nkusi wari wakoreye yicwa rubozo yagiye gusura bariya bamaritiri bacu muri prize ya Mageragere. Hakaba rero hari abantu batangiye kugira za reaction ndimo gushimira hari uwitwa Nsengiyumva Tanazi rwose bo mu Faransa wanditse ibaruwa ayandikira secretary general wa Commonwealth amusobanurira ibintu byose ngira ngo n'abandi mukomeze kuko uko tuzabigiramo uruhare nibyo bizagira imbaraga zo kubumvisha ko ikiriya gihugu kigomba kwitonderwa. Ibyo rero rwose ndabibashimira cyane kandi nkabwira ngo mukomeze mukomere mwongere mugira izindi za reaction. Nari nabwiye nti abakora muri guverinoma abakora mu mashyaka abantu ku giti cyanyu buri muntu wese afite uruhare kandi mujye mumenya ko aba bamatsi b'ibihugu ikintu cy'inyandiko bagiha agaciro kacyo. Icyo rwose mukimenye mucyumve mucyitwararike inyandiko ntimuzakeke ko bazayisuzugura kuko ni ikintu niyo culture bakuriyemo. Nkaba rero mbashimira abagomeze kugira za reaction nagira ngo kandi nshimire n'abagenda nyine mufata ifatabuguzi kuko ibiganiro byacu haba kuri Bwakeye TV haba kuri Nanze Kubaho Ntariho ni ibiganiro twebwe dushyira mu rwego rwo gukingura amarembo yo kumva y'imyumvire. Ntabwo ari bya biganiro ntitunaniye kuba twashyiraho biriya biganiro byo kwikinisha aho usanga abashyiramo abasitari n'ibiki ibyo ntabwo ari byo twebwe twashyizeho intumbero yacu. Intumbero yacu iri ku bintu byo gukingura imyumvire y'abaturage y'abagenzi bacu b'Abanyarwanda kugira ngo bumve politiki bakorerwa iruhande rwabo.
ibyo rero ni ibintu by'agaciro tukomeze gutindaho kandi tukatwifuza ko namwe bidufashamo muzadufashamo mukwirakwiza ibiganiro byacu mu bijyaho impaka mu byongeramo ibyo tutabashe kuzuza nta mugabo umwe burya niko bavuga ni ngombwa ko namwe mugira ikintu mutwongerera nkaba rero ngira ngo ndibashimira abagenda mufata ifatabuguzi uko ikiganiro kiganiriye mbona ko abantu bagenda biyongera abagira ngo mbahamagaye n'ubu iki nitukirangiza aba waba yarabyibagiwe afata ifatabuguzi kuri imiyoboro yacu yombi gutyo tuzabagezaho ibintu ku buryo icyo bikora ni uko iyo ikiganiro kije niba utabitekerezaga gihita kikwiyereka imbere yacyo kigakomanga ku rugi rwa kiti nahageze ikindi cya gatatu nari nagira ngo mbabwire ni ikiganiro nteganya kuwa kabiri kizakurikira nyine ibisesengura twakoze kuri uyu mudama Agnesi Nkusi ni ikiganiro nzagira n'umunyamategeko noneho we akabijya ku rwego rw'amategeko akareba amategeko yononwe kuko ni ibintu akoramo ni ibintu yaminujemo icyo kiganiro rero tukazakigira kuwa kabiri tariki ya 24 z'uku kwa Gicurasi nyine amasaha azaba akuze kuko usibye abafite igihe cya Washington time tuzagitangira saa 11 n'igice uza nimugoroba nyine ubwo birumvikana ko mu Buraya muri Afurika muzaba mufite amasaha akuze ariko hariho abantu bihangana bagakurikira ngo turabatumiye kugira ngo muzakurikire hanyuma batazabona umwanya ubwo bazacyumva bukeye nagira ngo rero nyuma ya y'utu tuntu two gushyira utubago dutangira ikiganiro nshimira mugenzi wanjye Munyankindi Tarcisse waje kumfasha hano mugenzi wacu twategereje wo muri Afurika yenda ashobora kuba yagize ikibazo cy'amasaha birashoboka ariko yenda turakomeza tumutegereze nagira ngo rero tukiri ahangaha dutangirane akaririmbo kabyumva uhore ubushize na kakinnye nayo nagira ngo turi munsi tugatangirane twumva uko kumvikana neza I'm going to go to the hospital.
arakoze umuhanzi byumvo hole arakoze cyane arakoze muri indirimbo bisa nkaho ibwira urwanda icyo rwakomeje gukora ararubwira ati dohora ati dohora mbabarire ahangaha ati dohora kuko aho ugeze wica abawe birakabije birakabije rero wari ukwiye kudohora ndumva nta sinirirwa ngira ikiri nongeraho hari mugenzi wacu Jean Paul wari winjiye sinzi waba utwumva Jean Paul ko ntabwo dufite amashusho ariko ugeze kwinjira sinzi niba wasubiyeyo ubwo rero niba utari wabona umwanya uraza kongera kutugeraho reka dukomeze Bwana Tarcisse Munyankindi turi kumwe rero n'abadukurikiye ntegura ikiganiro cy'uyu munsi na hari ibintu nahisemo kubera imyumvire y'abanyarwanda uko u Rwanda rugenda rugana mu bintu bitumvikana mwari kumbwira mutese kuki wowe utateguye Miss Rwanda ngo tujyeho impaka kuki utateguye CHOGM ngo tuyivugeho uko igiye kuza ukaba wateguye ibindi bitari aho ngaho kuko ibyo nateguye nk'uko nabihaye abadukurikiye mutwe wa YouTube baza kubona navuze nti ivangura no mwihungabana minisitiri w'intebe ntazi ko abaturage bakubitwa izi ngingo uko ari ebyiri mu by'ukuri zihinnye ibitekerezo by'ikiganiro cy'uyu munsi nari nateguye kuko hari byinshi nk'uko nari maze kubivuga twashobora kuganira twari kuvuga kuri CHOGM tukibaza tutese igeze mu myiteguro ese izahindura iki ku buzima bw'abaturage ese abanyarwanda bayitege nk'iki ese izasubiza ibihe bibazo tuzi ibiri mu Rwanda koko ese izagera izakorwa muri standard nk'uko ahandi bakira inama nka ziriya ese amazi yo muri Kigali tuvuge tugiye mu rwego rwo gucumbika azahaza muri icyo gihe cyabashyitsi bazaba hari bari hariya cyangwa hari bazafata karitsiye zimwe bazambura amazi kugira ngo abashyitsi bari bakunde bakwirwe ibyo bintu bikaba binatera n'isoni kubera ko kumva ko inama ije mu gihugu igomba gucuza na duke abaturage bari bafite ni ikintu abantu batumva ni ikintu cyabaza cyane ibyo rero tuba twabihereyeho ariko ntabwo aricyo kiturari ishinga icyo dushaka kuganira ni ibibazo bihoraho ubona bifite imizi kandi bifite n'icyo bizasiga ku Rwanda turamutse tugize Imana bigashira icyo kibazo cy'ihungabana ikinyamakuru Kigali Today cyacyanditseho kicyandikaho noneho bazana muri ijambo rya minisitiri wa Minu Bumwe Jean Damascene Bizimana ariko uko bakivuga nibyo bigaragaza iryo hungabana iryo vangura no mwihungabana reka yenda nkiga nkizane hano imbere kugira ngo tugisaranganye tukireba hanyuma turebe niba ibyo bavuga tuza kubibona neza ndatekereza ko mukanya ndashobora kukibagezaho yego oya ahangaha ni ikindi cyaba kijemo ntabwo aricyo nshaka mu by'ukuri ibyo ari byose ni ntakibona kugira ngo tukikabone ndakibasomera ariko ngiki ndagifite reka rero tukigabane noneho tukirebere hamwe ngiki ni n'umwandiko cyangwa se ni igitekerezo cyanyuze muri Kigali Today hari ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa gatanu 2022 2:28 kiri mu rwego rw'ibitekerezo umutwe ni ihungabana ryugarije urubyiruko rutazi inkomoko ku kigero cya 99% Minu Bumwe
inkuru yanditswe na Tarib Abdul. Ministeri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu minubumwe iratangaza ko nubwo ikibazo cy'ihungabana kiri mu byiciro byose by'urubyiruko ariko abatazi inkomoko bugarijwe ku kigero cya 99%. Nubwo haje imyaka 28 jenoside yakorewe Abatutsi ihagaritswe ariko ikibazo cy'ihungabana kiracyagaragara mu Banyarwanda kandi ngo urubyiruko ni rumwe mu byiciro byugarijwe cyane kurusha abandi. Ibi ni bimwe mu byagarutsweho ubwo Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu yagiranaga ibiganiro n'abafatanyabikorwa muri gahunda z'isanamitima no komora ibikomere by'amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 tariki ya 6 Gicurasi 2022. Uwo ni Minisitiri Bizimana, Dr. Bizimana yifashishije ubushakashatsi bwakozwe na Unity Club muri 2021. Minisitiri Dr. Jean Damascene Bizimana yavuze ko nubwo ihungabana riri mu byiciro byose by'Abanyarwanda ariko urubyiruko rwugarijwe ku gipimo kiri hejuru. Yagize ati muri 2021 Unity Club yakoresheje ubushakashatsi ahambere hagaragaye igipimo kiri hejuru ku bikomere bituruka ku mateka ni mu rubyiruko rutazi inkomoko. Icyo kibazo kiri kuri 99%. Urumva ko biteye impungenge cyane kuko abatazi inkomoko benshi hafi ya bose ni abana Jenoside yabaye bakiri bato kenshi bakagenda barokorwa n'abasirikare b'inkotanyi abo babasanze bakabajyana mu bigo by'imfubyi ariko icyo kibazo kiranga kikaremera mu mibereho yabo. Yakomeje agira ati icyiciro gikurikiyeho ni mu rubyiruko rwarokotse Jenoside mwumve izo ibyiciro nyine icyiciro n'abana barokowe n'inkotanyi bakiri bato cyane. None icyiciro cya kabiri gikurikiyeho ni mu rubyiruko rwarokotse Jenoside bafite ibikomere bishingiye ku mateka ku kigero cya 87%. Icyiciro cya gatatu kigaragaramo igipimo cy'ibikomere biri hejuru ni mu igipimo pardon icyiciro cya gatatu kigaragaramo igipimo cy'ibikomere biri hejuru ni mu rubyiruko rwavutse ku babyeyi basambanyijwe ku gahato bafite igipimo cy'ihungabana ku kigero cya 69%. Icyiciro cya kane ni ku bana bavutse ku babyeyi badahuje ubwoko ngubwo bukaba ari 43%. Uretse ibyo byiciro ubushakashatsi bwa Unity Club bwanagaragaje ko urubyiruko rukomoka ku babyeyi bakoze Jenoside bafite ibikomere ku kigero cya 35%, mu gihe abavutse nyuma ya Jenoside bugarijwe ku gipimo cya 14%. Ubushakashatsi bwakozwe n'ikigo cy'igihugu cyita ku buzima RBC muri 2018 bwagaragaje ko imiterere y'ikibazo cy'ihungabana cyugarije Abanyarwanda ku kigero cya 3.6%, mu gihe iryo hungabana ryugarije 28% by'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi aho benshi bari mu mujyi wa Kigali. Bamwe mu bibazo bivugwa byagiye bigaragazwa bituma ibikomere bikomeza kubaho birimo ko bumva baratereranywe n'umuryango nyarwanda bigatuma bitera icyizere. Kutamenya inkomoko yabo nacyo ni kimwe mu bibazo byagaragajwe bituma ibikomere bikomeza kubaho. Kutagira umuryango cyangwa kuba mu muryango urimo ibibazo n'umwiryane nacyo ni ikindi kibazo cyagaragajwe. Kwita amazina abateje agaciro nayo yagaragajwe nk'imwe mu mpamvu ituma ibikomere bidakira. Kwitirirwa ibyaha byakozwe n'ababyeyi, kugenda n'ipfunwe, guhorana agahinda nazo ni izindi mpamvu zituma ibikomere bidakira mu rubyiruko. Abafatanyabikorwa ba Minubumwe muri gahunda z'isanamitima bavuga ko kugira ngo barusheho komora abafite ibikomere bugarijwe n'ihungabana ariko buri wese ikibazo yakigira iki. Umuyobozi nshingwabikorwa w'umuryango uharanira agaciro k'abagunganye n'amategeko Daide mu Rwanda Odette Mukansoro avuga ko bagomba gukorera hamwe ndetse no kubigira ibyabo kugira ngo ubufasha batanga bugire icyo bugeraho. Ati icyakorwa ni ukugira ngo buri wese yumve ko ari ikibazo, ikindi ni ugukorera hamwe kugira ngo buzuzanye bamenye ese ibikoresho bakoresha ni ibihe, bakora bate, bakorera hehe, cyane ko hari uturere usanga harimo
abafatanyabikorwa benshi ahandi hari bake. RBC ivuga ko abantu bafite ibibazo by'ihungabana bafashwe muri uyu mwaka ari 35% bari ku miti, ibi bikaba bigaragaza uburemere bw'ikibazo cy'uburwayi. Ngibyo rero ibivugwa, mwumvise ibyiciro by'abahungabanye. Njyewe sinshaka kwibana mu magambo, reka numve icyo mugenzi wanjye Tarcisse yumvise. Iyo usomye umwandiko bakubwiye ko ihungabana riri mu rubyiruko rwakorewe genocide yakorewe rwatakaje imiryango bamaze gukora genocide, sinzi yenda uko icyo bihamagara mu myumvire yawe Bwana Tarcisse. Reka nguhe umwanya ugire icyo tubwira. Urakoze Bwana Nsenga kumpa aka kanya kuganira kuri iki kibazo. Icya mbere ndakivugaho nuko nk'uko uri kuvuga ko ari icyegeranyo kiri kuvugwamo minisiteri ngo yitwa Minubumwe, njyewe nakwita ni Minivangura kuko ntabwo numva ubumwe bw'iriya minisiteri, cyane cyane nkurikije ibivugwa muri iki cyegeranyo. Kuko muri iki cyegeranyo rwose wakoze iki cyegeranyo ndamushima cyane ko yagerageje gusa nk'uwegera ukuri kw'ibiriho. Ariko ikigaragara ni uko abashinzwe ikibazo ahubwo aribo bagitera, aribo batera ibibazo. Iyo minisiteri yitwa Minubumwe igiyeho nta gihe iramara, ariko twabonye uko yatangiye akazi. Minisiteri rero y'ubumwe niwe n'uburere mboneragihugu nk'uko nabibonye babivuga, tugendeye no kuyishinzwe Dr. Bizimana Jean Damascene, umuntu wasabitswe n'ivanguramoko, ntabwo ari we wo kuba yayoborera minisiteri, nta n'icyo umuntu yayitegerezaho. Nk'uko abanyarwanda bakunda kubivuga, bakunda kuvuga ko nta nzoga ya nzonyo, ntacyo mbona Jean Damascene Bizimana ashobora kumarira abanyarwanda muri iriya minisiteri, cyane ko imyitwarire ye irangwa n'ivangura. Nkaba mbona iriya minisiteri yiwe yagombye gukemurira ibibazo byose byavuzwe, ntaho itaniye na bya bindi twari tuzi byitwa FARG na CNLG bahurije hamwe, bikaba byaragumye mu uwo mujyo, bikaba byaragumye muri gahunda bari basanganywe yo kuvangura abanyarwanda. Icya mbere umuntu yakwibaza ni uko nyuma y'imyaka 28 leta iriho yitwa ko ari leta, ntabwo yagombye kuba ikibiribye indirimbo yo kuvuga ngo genocide n'ingaruka za genocide, kuko nta n'impamvu yo kubivuga, kuko bigaragara ko ntacyo bakoze, nta n'icyo babereyeho, kuko nyuma y'imyaka 28 batarabona ibisubizo by'ikibazo cya genocide. Genocide yabaye muri 1994 bakaba bamaze imyaka 28 batarashobora komora ibikomere abanyarwanda bayikuyemo, ahubwo ugasanga barushaho kugenda babishyiramo icyuma bongera kubisubiza bubisi. Ni ibintu bibabaje cyane byo kumva ko hari leta yabayoboye igihugu ikaba igitinyuka no kuvuga amagambo nk'ayateye isoni, ahubwo yagombye kubigayirwa, kuko ntabwo abanyarwanda bagomba guhozwa mu ndirimbo ya genocide, bagomba kugira n'igihe bava muri iyo genocide, bakagira igihe cyo kugira gutekereza ku buzima buzaza, aho kugira ngo bahozwe bibutswa ibintu bibanyuzemo. Ndetse ahanini usanga banabibabwira ku buryo bitanabaye. Umubare ngo uce mu ijambo ukiri aho ngaho, ubona ko impamvu ituma byibutsa buri munsi ari iki, buri kanya igituma byibutsa ari iki? Impamvu babyibutsa buri kanya, turabizi ko iriya genocide abari ku buyobozi bayigizemo uruhare, kugira ngo rero uruhare rwayo rwabo rutagaragara, bashaka guhoza abantu mu bwoba, bityo bagahora babibutsa nyine ibyabaye, ndetse bagerageza no kubibahirikiraho kugira ngo hatagira ugira icyo atekereza, hatagira ugira icyo ababaza. Bityo rero kubera ubwoba baba bahora bafite kuko abantu bashobora gusobanukirwa n'ibyabaye, babahoza mu icyo kintu cyo kugira ngo ibibazo bihora ari bibisi, noneho be kugira umwanya wo kubitekerezaho. Ndatekereza ko aricyo kibitera nta kindi, kuko iyo ari abantu bagamije kubaka igihugu bagombye kuba barashatse ibisubizo
by'ingaruka zatewe n'iyo genocide ku buryo ubu ngubu abanyarwanda bagombye kuba baramaze komoka ibikomere barafashe icyerekezo aho kugira ngo bahore bahora ahantu hamwe bativana aho bari. Ibi rero byo guhoza abantu kuri rompuwe byo kutabakura aho bari ni gahunda nyine yo kuhishira uruhare baba baragize muri ibi bibazo, bityo ntihagire n'ubabaza n'impamvu batabibonera ibisubizo. Aba ari yo mpamvu nkeka ko ibintu bihora byitwaye gutya. Ngikomeza rero nk'uko iki cyegeranyo kibyerekana, barerekana mu byiciro byose ukuntu ihungabana rigiye rihagaze, nk'aho berekana ko abana bavutse ku babyeyi bavuga ko bakoze genocide bafite ihungabana ry'uko bafatwa nk'aho bavutse ku bantu babi, nta n'impamvu yagombye kuba hari ubutegetsi uyoboye igihugu bukibwira abana bavuka ko ababyeyi babo ari abajenosideri, ko nta kindi babigamije kwica abana mu mutwe no kubumvisha ko ntaho batandukaniye n'ababyeyi babo, cyane ko tunabibona no mu mategeko bashyizeho ayo bise ngo ni ingengabitekerezo ya jenoside yo kumvikanisha ko ngo umwana wavutse ku muhutu cyangwa uwo bita umujenosideri ngo aba yaronse amashereka y'abajenosideri. Ibyo ni ikigaragaza ko ari uburyo bwo guhungabanya abana, ndetse uyu muntu wakoze icyegeranyo rwose nkamushimira kuba ibintu yari bidomye ku rutoki, kuko ni ibintu bibabaje cyane guhoza abana mu ipfunwe ubagerekaho ibintu batigeze babamo, batigeze banamenya aho byakorewe, aho byaturutse. Turabizi ko icyaha ari gatozi, nta mpamvu yo kugira ngo umwana ajye kubazwa ibyo ababyeyi be bakoze atanabazi, atazi n'aho byabereye. Ibi ngibi bikaba rero ari rwa rubanza dukunda kuvuga rw'ikirura n'umwana w'intama. Ikirura n'umwana w'intama cyari kiri koga, umwana w'intama ari hepfo yacyo kiri kumubwira ati turi kumpobera, se ndagutobera amazi ko ari nge ndi hepfo yawe, amazi ari kuva iwawe, ndi kugutobera gute ngo n'ubundi ngo warantutse ngo uretse ngo no kundora amazi ngo ejo bundi warantutse, ndetse ngo umwaka ushize warantutse, ndetse umwaka ushize naragututse, nagututse gute kandi nari ntarabaho, ngo niba atari wowe ni mukuru wawe wabikoze. Ni ibi ngibi rero n'urubanza rw'ikirwa n'umwana w'intama, kumva ko umwana agomba kubazwa ibyo ababyeyi be bakoze kandi atarabatumye, ataranigeze abisaba kugira ngo bamubyare, bikaba bikorwa na Leta. Ni ikintu Leta iriho yagombye kuba yigaya n'abanyarwanda bose bari kunkurikira babyumve kandi bazayibwire ko iba ari ibintu bigayitse, ko ari ibintu bidakwiye abantu b'abayobozi, ko ari nabo mpamvu tuvuga tuti inshingano zo kubora igihugu zarabananiye. Kumva rero aho ngaho inkurikizi z'icyo kintu z'iyo myumvire, inkurikizi ku Banyarwanda, inkurikizi ku baturarwanda, inkurikizi ku kubumva ari umunyarwanda, ni izihe guhoza abantu abo bana muri iryo pfunwe? Icyo bateganya ni iki? Ubwo butegetsi buteganya iki iyo bireba a long term mu gihe kirambye? Ku by'ubutegetsi buteganya byo ni ibintu byumvikana, ndumva nanabivuzeho, ni muri bwa buryo bwo kwikingira bwo gushaka uburyo bafunga amaso yo kugira ngo barebe ku bibazo bateje igihugu. Ikindi kigaragara nyine ni ko bakuriho kugira ngo hatazagira icyo bari abana babaza, kubera ko bavuka kuri baba jenosideri, ntacyo bagomba kubaza ku birebana n'igihugu, ntacyo bagomba kubaza ku birebana n'ubukungu bw'igihugu cyangwa ku miyoborere y'igihugu, kubera ko ari abana baba jenosideri, bityo ndetse nabo bakaba babitwa n'abajenosideri. Ko mwarabibonye ko hashyizweho n'ibyaha bigamije gucecekesha ushoboye gutinyuka akagira icyo abaza ko agere ko aho ngo afite ingengabitekerezo ya jenoside. Mwene magambo yo kumva neza rero ni ukuvuga ko ari uburyo bwo kubavangura abo bana bakashyira ku ruhande, ibyerekeye imiyoborere y'igihugu, amajyambere y'igihugu bigasa nk'aho bitabareba. Sicyo ushaka gusobanura? Ni ibyo rwose, ndumva banyumvise neza, kuko niba bariya bana bavuka kuri iriya miryango bita ko ari abajenosideri, ndetse bakaba banumvishwa ko nabo bose amashereka ya jenoside, bakaba banagerageza no kubaheza ku byiza by'igihugu, ni ryavangura nyine, kuko ni nayo mpamvu uriya wakoze raporo agenda yerekana buri rwego, buri cyiciro ku ruhande rwacyo. Ahangaha niho tubibonera ko iryo vangura rigaragara, kuko niba harashyizweho uburyo abantu batagomba kwisanga mu gihugu, batagomba kwisanga mu bandi banyarwanda,
abantu bagomba kumva ko batandukanye n'abanyi banyarwanda ko nta gaciro bafite imbere y'abandi banyarwanda birumvikana ko iri ni ivangura iri ni ubugome bugamije ndetse sinzi uko nanabyo bugamije kurimbura igihugu bugamije kurimbura ejo hazaza ngikomeza rero hari byo kuvuga ko hari abavutse bafashwe ku ngufu bafashwe ku ngufu mu gihe cya jenoside ahangaha ndagira ngo nibutse ko abafashwe ku ngufu mu gihe cya jenoside atari abafashwe n'interahamwe gusa kuko n'inkotanyi hari abo zafashe ndetse nibutse ko hari n'abana bavutse mu byo bitse ngo ni ugutanga intsinzi inkotanyi zimaze gufata ubutegetsi murabizi ko zagiye zirara mu bakobwa n'abagore zikabasambanya ngo bari ngo ziri kubaka intsinzi abo bana nabo bagiye bavuka mu ubwo buryo nabo ntaho bahagaze kuko base bababyaye nyuma y'icyo gihe ntabwo babitaho kuko ntabwo babikoze ari urukundo bafitiye abo babikoranaga bityo rero abo bana kuba bariho badafite base babitaho cyangwa se kuba bafite base babona ko bumva ko ari base bagize nabi nabyo ni cya kibazo biragaruka muri bya bindi biragaruka muri rwa ruhande twavugaga rw'abana bavuka kuko bise ngo ni abajenosideri ikindi rero kigaragara kuvuga ngo abana bavutse hagati y'abantu bafite amoko atandukanye ni ukuvuga hagati y'abahutu n'abatutsi cyangwa se hagati y'abahutu n'abatwa cyangwa abatutsi n'abatwa ibyo byose kuko ni amoko atatu yose dufite kandi izo mariage ziriho niba yenda muri kino gihe zidashobotse nuko umugambi wa leta iyoboye igihugu ubu ngubu muri rya vangura nyine turi kuvuga kubera ko hari abiswe ko ari abajenosideri ko hari ubwoko bubi n'ubwoko bwiza nk'uko Tito Rutaremara yakunze kubyandika kuri za Twitter hariho na gahunda yo kubuza abanyarwanda kubana uburyo babishaka uburyo abantu baba bikundaniye bityo ugasanga hari imiryango imwe n'imwe umwana w'umuhutu n'umututsi bakundana ntibemererwe kubana cyangwa se banabana kubera ko babona ko we nta kundi bigomba kugenda nyine ariko bagahezwa mu miryango bagahindurwa ruvumwa bagahabwa akato ndetse twagiye twumva n'amakuru bamwe mu bategetsi ba leta y'u Rwanda bagiye bakuzamo abana babo b'abakobwa babakuzamo imfinda kubera ko bazitewe n'abahutu izo ni temoignages zagiye zitangwa ziboneka ndetse abantu benshi abo turi kubwira barabyumva ababibamo barabyumva kumva rero ko abana bashobora kuvuka kuri iyi miryango yombi iba yashakanye mu buryo leta itifuza birumvikana ko ntaho baba bafite ho guhagarara kubera ko ni ukuvuga ko baba bavuye ku mubano udakenewe udashakwa na leta bityo rero aba bana bavuka muri aliyanse muri urukundo hagati y'abantu badahuje ubwoko birumvikana ko batazabura kugira ihungabana niba batisanga ku bahutu bakaba batanisanga mu batutsi bakaba badafite aho bahagaze ntabwo byabuza guhungabana nabo uri kumva ko umujyo ni umwe ni muri cya kibazo n'ubundi ndakubwiye kijyanye no kuvangura abantu no kubaha no kubatera ipfunwe no kubumvisha ko nta burenganzira bafite kubera ibyo babashinja aba rero mbona iki kibazo cy'ihungabana niba koko dufite leta uretse ko nta nk'uko nabivuze navuze nta nzoga ya nzonyo ntabyo kuri Minisitiri Bizimana ubwira abanyarwanda ko ntawe ugomba gushimira Imana ko yaba yaramurokoye ko agomba kubanza gushimira FPR ntabwo numva icyo umuntu yamutegaho umuntu ushyira imbere abicanyi ko aribo bagomba gusengwa mbere yo kuba basenga Imana bumva rero ho abanyarwanda bagejejweho kugira ngo bahatirwe gusenga abicanyi noneho bibagirwe Imana ntabwo rero mbona iki minu bumwe imaze nta nicyo numva sinumva n'impamvu bayisira izina uretse ko ari bya bindi dukunze kwita urumuri nyamwijima bimwe bashaka kwiyerekana neza kandi bakambara uruhu rw'intama kandi imbere ari ibihuru rero ni imikorere iboneka muri leta iyoboye kiriya gihugu cyacu cy'u Rwanda yo gukora ibyo bakoze byose nakunze ngiye nkunda kubyita ngo ni make up urayizi make up ni uburyo abadamu bakunze kwisiga bakihindura kugira ngo bagaragare neza rimwe na rimwe nk'abantu badafite amasura meza yakoze make up ukabona yabaye ubundi ubu rero ibi ngibi nabyo nibyo nita make up kuri leta
yo kugaragaza ibintu byiza ariko nyamara wari buryo bikorwa ugasanga ari ibintu bishe umugambi wa kirimbuzi ugamije gutsemba abanyarwanda mbo ntabwo nasomye inyandiko yose nyumvise gutya uyisomera ariko ndumva naba nguhaye umwanya nawe ukagira icyo uvuga mu gihe naba ndi kongera kureba nkanyuza mu amaso niba hari ikindi byibuke ndashobora kuba navugaho urakoze urakoze bwana Tarcisse ntandi kindi rwose kuko urabivuze byose urabirangije ndetse umuntu yabikubira nk'uko natanziriya nyito ko ari ivangura n'umwihungabana mwihungabana rero ahangaha turumva kuko urubyiruko rwarahungabanye nirwo batanze nk'urugero ariko n'abaturage bose barahungabanye iyo bavuze iki cyegeranyo cy'ubushakashatsi bakoze ku rubyiruko ntabwo twibagiza ko n'ababyeyi babye urwo rubyiruko abakiriho bahungabanye kurushaho birumvikana ko nk'umubyeyi ufite umugabo we ndafata nk'umugore watahutse avuye muri Congo wagize Imana agatahuka avuye muri Congo akazana abana be iki cyegeranyo ubushakashatsi ntibumureba ntahavugwa ni ukuvuga uko we adafite n'uburenganzira bwo guhungabana kandi yarahungabanye bihagije yahungabanye ate yiciye umugabo n'abana bamwe muri Congo yagaruwe ku ngufu bamugaye bamuzanye mu gihugu ariko ahageze asanga uburenganzira bwe bwo kwitwa umunyarwanda atabufite abayeho atariho nk'uko Shene yabivuga wowe warabyanze ariko ntashobora kubyanga hari benshi bananiwe kubyanga wowe warabyanze wanze kubaho utariho ariko bo byarabananiye kubera iki kubera ko abantu bose ntabwo babasha kuva muri kiriya gihugu bwana Tarcisse birumvikana ubushobozi ntabwo ari bumwe amahirwe si ntabwo ari amwe kandi bakomeza gutegereza yenda ko hari ibintu byahinduka bakomeje gutegereza ko buriya butegetsi bwahindura umuvuno bukayobora abanyarwanda nk'uko ibindi bihugu biyobora abenegihugu ibyo byarananiranye rero u Rwanda rukomeza ivangura abayobozi babo bakomeza ivangura twebwe tuzi impamvu ivangura n'uko ikibatera bazi neza ko baramutse bemere ko abanyarwanda baganira bakongera bakunga ubumwe nk'ubwo basanze bakabusenya bakabuzanamo intambara yaje kubyara na jenoside biriya bintu byose byari bikurikira imibanire myiza hagati y'abanyarwanda hagati y'abahutu n'abatutsi cyane cyane n'abatwa aho bari bari usibye ko bari bakeya ariko abanyarwanda muri rusange bari babanye neza ntihabura utuntu twa ibyo n'ibihugu byateye imbere turahari usanga umuzungu hano n'umwirabura twebwe tubana n'abazungu n'iki hari utuntu kubera ko bafite amateka bibabuze ariko kaba kariyo hari igihe yumva atakwishimiye ntabikwereke kubera ko amategeko abimuhanira ariko nawe ubuzi urakuze cyane umenya ijisho rikureba neza n'ijisho rikureba nabi ibyo rero abanyarwanda barabitegereje ko ibyo byagira twagira ubuyobozi ubihanagura ariko tugira ibyago byo kuyoborwa n'abantu ahubwo bo basagutswe n'urwangano rw'inzangano urwangano rwa rundi ruri hejuru noneho rukanakorwa mu bugome cyane abo nibo baje bafata igihugu nicyo kibazo abanyarwanda bafite nta kindi bariya bose bariya abasirikare bavuye cyane cyane abenshi bavuye muri Uganda bakuriye benshi mu nkambi nta kindi kintu ahubwo baba batuje n'ubwo bavuga ngo abanyarwanda ngo bahutu bashyizemo ingengabitekerezo ibyo ntabwo mu Rwanda ntabwo byari binahari ahubwo nibo bazanye ibintu byo kuvangura abantu kugira n'ubwo bavangura n'abo basanze mu Rwanda abo mukunze kwita abasopecya barabavangura hagati yabo ku buryo nta muntu wabo ushobora gushyingiranwa n'umusopecya ntabwo bishoboka buriya muzabyitegereze nta muntu wavuye muri za Uganda izo ngizo ushobora kurongurwa n'umusopecya kereka uwo batanzeho imitsindo iyo batanzeho imitsindo ni ukuvuga nk'uwo bafata bamuhereza yenda uwizeye Imana uyu munyamategeko cyangwa se bakamuhereza Bamporiki hari n'uwo bari barahaye Nsekarije abo bari imitsindo ibyo rero ni ibintu bisanzwe bo barabizi barabikuririza kandi barabikora turabizi neza cyane barabikora abanyarwanda bari mu ivangura mu bintu byose mu Rwanda nicyo gihugu ubungu wavuga apartheid yavuye muri Afurika y'Epfo iza mu Rwanda
baragerageza kwihishira baragerageza kuhomahoma ya make up bavugaga ariko biranga bikabatamaza kubera ko ni ibintu ubundi ubutegetsi nibwo buyobora ibintu iyo ubutegetsi bugiye ku ruhande bugashyiraho ibintu bibuzwa n'ibitabuzwa abaturage nta kindi bakora kugira ngo badafungwa badakubitwa baticwa ndetse baremera bakabikurikiza nibyo rero dufite mu Rwanda hariya mu Rwanda rwaye mu ivangura mu bintu byose duhora tubitondekanya ugiye mu gisirikare uzasanga ari igisirikare cy'indobanure nta bakubwira ko ngo nta mu JP warinda Kagame ari umuhutu ibyo rwose n'iteko rirahari uzarebe Miss Rwanda twavuze ntangira mvuga nti ntabwo tuyivugaho ariko Miss Rwanda nta vangura rirenze ririya Miss Rwanda ni ukuvuga ko nta mukobwa w'umuhutu ukazi ushobora kuyijyamo wayigiyemo ni Josiane nawe wabonye ukuntu yayigiyemo usibye gushyigikirwa no kwihangana k'umutima ufite ubukomere uyu mwana yari afite bagerageje bamugereranya n'ingagi ibyo bintu byose kugira ngo bamuvanemo bavuga ngo ryava iminsi yabo yahururiwe yavangiwe urumva kugera no gushyira ikintu kikamara imyaka nk'iyi ngiyi kimaze kivangura abantu ku buryo bugaragara bakakemera ntabwo wajya kubyerekeye iby'akazi abahabwa akazi rero byo nibyo birazwi aba amashuri usibye agace gato k'abana b'abahanga iyo bagize imana bakajya nko muri aya mashuri yakomeye ariko nabwo urumva kugira ngo bahage niba abana baba bafite umufuka ntabwo ari umwana w'umuturage aba bashobora nk'abiga mu mashuri afite ibintu byerekeye bifatanya na nk'ibi za Leta z'Ubumwe za Amerika hari amashuri muri ibyo byaga ko hari igihe bagendera ku buhanga ariko abandi bose nta buhanga bagenderaho dore ko kwimuka hariya bimukira ubuntu ababona iyo barangije abazabona akazi ni abo ngabo nyine babo hari amavangura mu Rwanda ivangura riteye ubwoba abanyarwanda bamwe rikorerwaho batinya kurivuga kuko bazi ingaruka zabyo abarikora batinya kurivuga kuko bazi ko bakora amakosa bikaba ikintu kiri aho ngaho kidashobora kuzarangira ndumva yenda ingingo waba ufite kandi kantu ko kuza muri ayo mwanya ariko twayivaho kugira ngo dutere intambwe tujye ku zindi Bwana Tarcisse urakoze Bwana Senga reka ngira icyo nongeraho ku bijyanye n'irihungabana ry'urubyiruko ihungabana ry'urubyiruko rifite ishingiro kubera ko kuva FPR yafata ubutegetsi nta gihe igihugu kigeze kijya mu mahoro ntabwo higeze hatangazwa ko intambara yarangiye igihugu kirihozwa mu ntambara abanyarwanda bahozwa ku marondo barara bahagaze ikindi ubona ko u Rwanda rwakomeje gushoza intambara ku baturanyi ari nako rugenda rurushaho kohereza abarwanyi muri ibyo bihugu bo kujya ku Rwanda abarwanyi rero bohereza kujya kurwana ziriya ntambara bahubanwa muri wa urubyiruko rufatwa rero ku ngufu rukohereza mu mirwano rukohereza kujya kurwana ku ntambara batazi ntabwo rwabura guhungabana mu gihe rubaho mu ntambara ruba ruhangayitse rubaho rutegereje kujya kurwana kandi rutabyifuza ikindi kandi iyo urebye nk'uko wari uri kubivuga uburyo abantu bitabwaho mu gihugu uburyo urubyiruko rwagiye rwitabwaho mwagiye mubona ko hagiye hashyirwaho ibigo byita ku barokotse jenoside y'abatutsi ariko abarokotse noneho jenoside yakorewe abandi andi moko bo ntabwo bitabwaho ibi rero nkaba mbivuze ndabizi ko hari igihe bitwaza ngo umuntu avuze jenoside ebyiri kandi iyo nazivuga ntabwo naba nshinga amabere kuko ntabwo njyewe nterwa ubwoba bwo kuvuga ko habayeho jenoside y'abahutu kuko ndi mu bayirokotse uwaza kumbuza kubivuga uwo nguwo twajyana mu rukiko hanyuma nkamusobanurira ibyo mba mvuga ngize amahirwe hagira n'unabikurikirana ko yenda naba avuga ko habaye jenoside ebyiri ikindi rero ni ukuvuga ko niba abanyarwanda baragiriwe barakorewe jenoside hakitabwaho abo mu bwoko bumwe habaho gushyamiranya urubyiruko rw'aya moko yombi niba hari abitaweho abandi batitaweho babandi batitayeho bazahora mu gahinda bazahora mu buzima bubi bari kubona bagenzi babo bafashwe neza bitabwaho ibyo nkaba mbona ko ari uburyo bwo guteranya abanyarwanda ari bwa buryo kugira ngo amacakubiri agumye abe mu banyarwanda
niba harai bamwe bagomba kubona bagomba kugira uburenganzira ku byiza by'igihugu bagomba kugira uburenganzira bwo kuba bavuga abandi batemerewe kuvuga hakaba hari uvuga akaba yakwicwa cyangwa akafungwa ntago byashobora ntago byabuza ko abanyarwanda bahungabana cyangwa urubyiruko muri rusange hari urubyiruko rero rwagiye nk'uko twabibonye ari urubyiruko rwagiye ruvuka kuri ayo moko atandukanye ko ari abiri noneho babandi bagiye barokoka ku babyeyi b'abahutu cyangwa se hari n'abarokotse batazi n'ababyeyi babo nabyo tubivuge kuko ntabwo tugomba kubyirengagiza hari abana bagiye batoragurwa batazi ababyeyi babo nta n'uzi w'ababyeyi babakomokaho abo bana niba ntaho babarirwa umwana yajya kuvuga ati nanjye nararokotse bakamubwira ngo niyerekane ibyangombwa by'ababyeyi be kandi bajya kumubyara aho yatakaye ntahazi aho yarokokeye nta muvandimwe wari uhari ngo abe yamubwira ati ababyeyi bawe n'aba n'aba kugira ngo bamuhe icyangombwa bakagomba kumubaza ngo niyerekane ibyangombwa by'ababyeyi be kandi abo babyeyi be atabafite uwo mwana mugira ngo ye guhungabana gute kandi ibyo ni ibintu byabayeho muri kiriya gihugu ko hari abana batagira bagirukiye muri kiriya gihugu batemerewe no kuba bene igihugu b'u Rwanda batemerewe n'ubunyarwanda kubera ko babuze ibyangombwa by'ababyeyi babo bakomokaho kubera ko bataza bababyaye bitewe n'uko bagiye batoragurwa ndetse sinakwibagirwa n'abagiye batoragurwa n'imiryango barerewe mu iyo miryango iyo miryango yitwa ko aribo babyeyi babo bataza abandi babyeyi bakomokaho bityo iyo amenye amakuru y'uko aho abaye harerewe ataribo bamubyaye agakenera kuba yamenya amakuru y'abavukaho agasanga noneho n'igihugu kiyobe ku buryo adashobora kubibaza ntabwo ashobora kumubuza guhungabana ikindi ni kijyanye mwabonye ifungwa ry'abantu nyuma ya jenoside muri 1994 murazi ukuntu FPR yaje igafata abantu bose bo mu bwoko bw'abahutu b'abagabo ndetse n'abagore bafite imbaraga bose bakabamarira mu gashu bose bakabavuga ko ari abicanyi bose ari abajenoside abenshi baguye muri za kasho muri za gereza mwagiye muyibona hari urugero rumwe natanga rw'iriya filime yakozwe n'uriya mu Tanzania muri prison y'Igitarama hari benshi baguye mu izo nzira noneho wongereho ko ababyeyi baguye muri za prison bataranigeze bacibwa imanza barafashwe barenganywa bataranigeze n'uruhare abana babo basigaye uburyo basigaye bameze twongereho ko n'abajyaga kubagemurira aho bari bafungiye bakubitwaga bagacyurirwa nk'uko ubuhamya bwagiye butangwa bw'abagiye babibamo ntabwo rero wambwira ukuntu umwana yabagiye gusura umubyeyi w'ufunze cyangwa umuvandimwe w'ufunze yagera kuri prison agacyurirwa akanakubitwa yazabura kugira ihungabana ndetse akazabona na ba babyeyi be baguye muri gereza kandi nta n'urubanza rubaye ikindi kigaragara cy'ihungabana naryo umuntu atatinda kuvugaho nuko iby'aba bantu bagiye bitwa ko ari abajenosideri aba bo muri ubu bwoko bw'abahutu badahabwa ijambo mu gihugu ibyabo bagiye babyamburwa ni ukuvuga ko abana babo bagiye babya nta mibereho bafite niba ibyabo byarafashwe bikagurishwa cyangwa leta ikabifata cyangwa ikabigabira bishaka aba bana nta mibereho bafite nibo bagiye kuba inzererezi nk'uko kuba inzererezi bakajya kubatoragura ku muhanda bakabajyana muri bya bigo byabo bya kado konsantarasiyo iyitwa rubozo bakorerwa muri ibyo bigo murabizi ibi nabyo biri mu mpamvu nubwo yenda abakozi raporo batagiye babivuga ariko biri mu mpamvu zitera ihungabana rya ruriya rubyiruko byongereho ko urubyiruko noneho rushobora kugira gushaka uburyo rwisanzura rugire icyo ruvuga rugire n'icyo rubaza ku byo rubona noneho bya byaha nakubwiye bimwe bashyizeho byo kugira ngo bikingire batagira icyo babazwa mu ruhare rwabo bagize bigenda bigonga rwa rubyiruko noneho bikaba nabo ikaba intandaro yuko nabo bajyanwa muri ya magereza gufungwa ingero twatanga ni nyinshi ni abagerageza gukora politiki hariya muri kiriya gihugu ni aba banyamakuru ubona ukuntu bagenda bahohoterwa ubona ukuntu bagenda bicwa ndetse bakageza n'aho gufunga umunwa abataragezwa muri ariya mazu y'amabohero bakaba batotezwa hakoreshejwe ibinyamakuru leta yashyizeho ibibasira kugira ngo hatagira ugira ikintu avuga haba rero navuga nti ntabwo uru rubyiruko ruzabura guhungabana mu gihe nta mibereho rufite nta kazi rufite bikiyongeraho ko noneho leta yagombye kuba yakemura ibibazo ahubwo ari ishinzwe kuruhungeta ari ishinzwe kuruhungabanya kugira ngo rutagira icyo rubaza ku ruhare iyi leta yari ifite mu bibazo u Rwanda rufite
abanumva uwaganira kwisije ashobora kugeza ni mugoroba ariko reka yenda tube tuyisubikira angahe byo umugayi uvugaho ni byinshi murakoze urakoze bwana Tarcisse urakoze cyane kuko iyo ngingo zamuye cyane cyane yabiri yabigega byagiye bivangura abana haba mu myigishirize haba mu kubatunga byakoze ibintu nakwita ko bya bizagira bifite imizi mibi kandi bizagira n'ingaruka nyinshi cyane kuko mbere na mbere ibyo bigega byashyizwamo amafaranga n'abanyarwanda bose ni ukuvuga ko ari abahutu ari n'abatutsi bashyiraga amafaranga muri ibyo bigega igitangaje rero ni uko bayageneye ngo abitwa barokotse jenoside yakorewe abatutsi bakibagirwa ko yenda ni tuvuge ko batemera ko n'abahutu bakoreye jenoside da ngo badakoresha jenoside ebyiri ariko abahutu barishwe abana babo bagarutse ari impfubyi ni impfubyi z'u Rwanda igihugu kivangura impfubyi kikagerageza aho kivangura n'abapfu nibyo ubyumva uherere ririmbaga icyo gihugu cyaba kigana koko abo bana bagombaga kwigana bamwe bafite ikigega kibarihira abandi badashobora kurihirwa kandi ababyeyi babo kuko muri abo bashyiramo amafaranga muri icyo kigega harimo ababwira icyo bapfana n'abo bana b'abahutu badashobora kwitabwaho n'icyo kigega ibyo bintu murumva ipfunwe bitera ni ibintu rero bibabaje cyane ariko tuzi neza ko iriya leta yo ntabwo ari abantu bavuga ati iriya ntabwo ari na leta kubera ko ibyo ikora birenze urugero ni ibintu umuntu adashobora kumva n'abayijyamo bakayihimbarwamo baba bayikorera hari igihe umuntu yumva wibaza niba nabo hari igihe baryama bagatekereza kuko baramutse batekereje nk'uko tuza kubona mu mwanya ntabwo twabaye tubona abayobozi abo n'ibibazo by'abanyarwanda barimo bajya gutya bagafunga amaso reka rero rwose unyemere reka dutambuke tujye ku ngingo ya kabiri yerekeye mu by'ukuri ni ikiganiro cya minisitiri w'intebe yagiranye n'abanyamakuru ariko byanduhije kugira ngo gitandukanye n'icyo mugenzi wanjye yavuzeho Mwizerwa Silver wa cano ukuri ganza ibintu yabivuzeho nabyo turabyumva hagace yenda twumve ni uko minisitiri w'intebe yashubije ibibazo biratuzana mu kureba neza uko abayobozi abitwa abayobozi mu Rwanda bayobora abaturage reka tubanze tugane kuri iyo ngingo turebe ngiye kureka mugenzi wacu Silver Mwizerwa agire nawe commentaire akora kuko iyo wumvise nk'umuntu uri mu Rwanda kandi tumushimira ukuntu akora akazi rwose yitanga mu bushobozi buruhije ariko nk'iyo wumvise ari mu Rwanda abivuga niho uvuga uti ibyo byose u Rwanda rwarukeneye abantu nk'aba ngaba batekereza abaturage bakazamura ibibazo aho kwirwa bafite za YouTube zirirwa zijya mu kuvuga ibishegu zirirwa zijya kureba abakobwa zirirwa zijya kureba
izo mu Rwanda aho rugeze muri ya periode ya revolution yuko abantu bagomba gukora ikintu cya revolution hakaba mentalite zihinduka kwirwa usinziriza abantu ubabwira ko ngo bishimye wirwa bajyana mu myidagaduro nuko utamenya aho Rwanda reka twasumve mwizerwa icyo bivuga turagaruka tambere ikovideraje izaje ko tuzikira nagira kwa mara bizitangira ko tuzikira mara amezi atanu atandatu yanjye mu mwaka urangira nk'uko ndi mese yo igenda igabanyuka mu muri bino bintu tanga kuko kiba kubasa munsi ari abarwayi ari abatembeye cyangwa ibara igenda ibasura iyo bayo nisho indi shoke ya kabiri yahise ikurikira byako bitangiye kubikiruka gato ni shoke bakunzi bacu bakunzi baca no kuri ganza ndetse naca no kuri tsinda twongeye kubasuhuzaho muri hose abari mu Rwanda mukomere cyane kandi amahoro y'Imana bane namwe uko mudukurikira ndetse tutibagiwe n'abanyarwanda mwese muri hanze y'igihugu uko muri kose mukomere tubasuhuze mwese abatwanga n'abadukunda mwese tubifuriza amahoro kandi tubabwira tuti nubwo mwabikora ariko turabakunda none rero uyu munsi tuje kuganira hano twari twaje tuti ikiganiro tumaze iminsi tubaza tuti ibintu bidasanzwe mu Rwanda wakubona ko mu Rwanda iminsi agenda haba udushya n'udushya n'ibiki tugeze kuganira kuvuga ku kintu twabonye kidasanzwe ko tujya twigarukira ku kintu kidasanzwe ariko tugakora ubusesenguzi tuti n'ubwa mbere perezida yaza rwose akavuga ati ibi n'ibi nk'amakuru abafite cyangwa se yahawe yarangiza ugasanga ibintu bisa naho byabaye RGT kabona nta kintu kigeze gikurikizwa bya bindi ukabona habayeho kugira gutya ibyo ni ibintu bidasanzwe nanone turacyagaruka turi bugaruke hano ku kiganiro n'abanyamakuru Dr. Ngirente PM Premier Ministre yagiranye n'abanyamakuru ari kubona ko yajyanye abayobozi bose buri wese agomba gusubiza mu nzego runaka za ministeri nabyo bira biganiro bikomeye cyane ahanini byajyaga bikunda gukorerwa na perezida ahanini ukabona ko ari we uri gusobanurira abanyarwanda ubu ndabona ari ministre uri kutubwira tumaze iminsi tumubwira tuti tubwira leta iriho tuti murakora iki mutaza ngo mubwire abanyarwanda ibyo ngibyo icyo muri gukora icyo muri gukorera abanyarwanda muri ibihe bikomeye cyane kubera iki mwicaye mucecetse mutabwira abanyarwanda ibi bibazo bihari nta gisubizo batuzanye ahubwo baje batubwira bati nimwipfire mwe mu resista natwe rero turabwira tuti mwe mukora ka ka resistance nyine ku buzima muri gati cyondo muri gati iki cyose kugira ngo ubuzima bubeho kugira ngo udapfa no kurwa no kugira ngo udapfa niko bigaragara kuko urabona ko ibyo baganire cyangwa se ibyo bavuze byose baravuze bati rwose yaravuze ati nko kwitegura yuko none ahangaha ikibazo cyaba gikemutse cyerekeranye n'izamuka ry'ibiciro hano rero hari ibyo batunze hagatoki ari ibintu byinshi baganiriyeho baza muri sekiteri z'ubuzima mu buhinzi baza mu bworozi baza mu kigendanye n'uburezi n'ibiki byose ariko muri rusange baza no ku bintu bigendanye n'imishahara umunyamakuru yamubajije ku mushahara ngo wa gitifu niba ari n'uwamwarimu ntabwo abo ngabo bakeneye imishahara ahubwo bari bakwiriye natwe turacyana babaza kuko abo ngabo barakora ariko tunanababaza abashomeri bo bagomba kubaho bate no batabona na ya minimumu y'udufaranga na dukeya hari abashomeri batagira n'isambu yo guhinga hari abashomeri batagira n'ahantu ho kwikinga n'abantu benshi muri rusange hano rero hari icyo bagarukaho ubona cyaje twagiye tubivuga hari igihe yigeze kuvuga ngo ikibazo ngo ntabwo ari intambara yo muri Ukraine n'iki ariko yavuze ko nyankuruzi ya nyankwega y'ubu bukene turimo iyi nzara abanyarwanda barimo y'ibi bibazo turimo muri rusange ishingiye ngo ku bintu bibiri gusa ariko mu by'ukuri ngiye ibyo bintu mpita nabyumvise ndabifata nkubita hasi ntabwo ishingiye ku ibintu bibiri nta nubwo ariho ikibazo kiri ahubwo turaza kureba ikintu bishingiyeho ko nyamukuru nuko twagiye tubireba bishingiye ku bintu bibiri gusa intambara yo muri Ukraine n'ikibazo cya COVID ahangaha niho turi bwibaza tuti intambara yo muri Ukraine turaza gusesengura turebe tumenye niba u Rwanda rushobora kuba rwarohereje abasirikare muri Ukraine ku ruhande rw'Uburusiya cyangwa ku ruhande rwa Ukraine ruvuze garuti turabohereje ariko n'ibizabatunga byose bizaturuka mu Rwanda nta wundi uzabafasha uretse u Rwanda ruzohereza ibiryo nk'uko baduhinga abanyarwanda babambuye ibisha imirima yabo n'iki n'ibishanga
barangiza bagahingamwo ibyo bashaka indabo imiteja imbuto ibiki byose barangiza bakabyikorera niba babyikoreye kugira ngo mu Rwanda bihashe tubure icyo turya bijyanye muri Ukraine kujya kurwanayo ntabwo ushobora kwibaza ukuri ntambara yo muri Ukraine ishobora kuba ikibazo ku buryo n'umuhinzi ubwe uturanye n'undi ajya kugura ikijumba agasanga ntikigurika cyangwa kirahenze cyangwa nacyo nta nakibona ntabwo ushobora kwibaza igihugu gishobora kubura na dodo ngo ujye kubigereranya n'intambara yo muri Ukraine kuko ibituruka muri Ukraine no mu Burusiya twongere tubivuge premier ministre Ngirente turabizi biturukayo namuvuga ngo aturuka ingano cyangwa se iki abantu nyarwanda barya umugati ni bake uretse mwebwe n'abandi bake abaryirindazi ni bakeya ibituruka ku ngano rero ntabwo byagombye kuba ikibazo ikindi nanone bavuzeho ni iki kinani cy'abantu kuko ubona biramazo cyane ngo ni ikintu ngo kigendanye ngo na gasi gazi rwose mumbwire tugaruke ku icyo kintu tukirebe mumbwire abanyarwanda abanyarwanda kazi igihugu cyafashe igihe cyo guca abantu bitwikiraga amakara sibyo yitwa ikintu bita ikara ku buryo n'amakara yazamutse arahenda cyane ku buryo umuturage atari kuyabona kiri gukangurira abanyarwanda kugura amakara nako kugura amagasi mbwira ukuntu ushobora gukangura guca ikintu cyari gihuriweho n'abanyarwanda muri rusange ushaka kuintroduce ikindi udashobora kugira ububiko nibura bw'ukwezi iminsi itanu ngo naho bafite bashobora guhunika gaze y'iminsi irengeje iminsi itanu kwa mumbwire icyo gihugu kandi bazanye ubugaze nta kibazo ibyo byose rero mu gihe wabikoze wagombye kuba warakoze ikintu giteganyije kigira kirekire uzi ko buriya twabonaga bari kubwira abanyarwanda bati muce gazi nigomba kwintroduza mu banyarwanda amakara aracitse gutwika bikaba ikibazo tuzi neza ngo bafite ububiko nibura bumara niyo mwaka nicyo tujya twibaza tuti igihugu niba gifite ububiko butagerere no ku meza ngahe kiramutse kigize ibibazo byo gukomanyirizwa mu kirere cyangwa se ku butaka cyangwa umuhanda bacamo tuvuga ufashwe n'inyeshyamba cyangwa igihugu kikavuga kiti ntimuzongera gucisha ahangaha mu gihe mutateganyije byagenda bite hari igihe peteroli cyangwa se bino bikomoka kuri peteroli byaguraga amafaranga make muri kigihe cya covid kuko nta modoka yagendaga icyo gihe ntekereza ko baguze bakaba barasitotse bakaba bari guhenda ubu ngubu kubera iki ibyo ngibyo bibaho hari ibintu rero by'ububona bagarutseho nanone by'imishinga y'igihe kirekire bati umwaka utaha birashoboka ko ibiciro byaza byagabanuka ariko ku bw'inkotanyi ntabwo mbihamya kubera ko ibyabo bihora ari mu mishinga gusa hari umunyamakuru wasekeje cyane nikundira w'umutegarugori wavuze ati niba ushaka kurya uzahora uzigire mu mishinga uzajye mu mishinga ujye ujya mu bo reka tugaruke kuko ntabwo nateganyije ko twakumva ikiganiro cyose ariko ibyangombwa birimo ibyangombwa nashaka ko tugarukaho ni icyo kintu cyonyine cyo kudateganya hanyuma bakegeranya ibibazo bafite bakabikubira mu bintu bibiri byegereye wumva nta bihuriye n'u Rwanda rwose kuvuga ngo covid yego covid yahungabanyije ubukungu bw'isi yose ariko noneho tekereza intambara irimo kubera muri Ukraine intambara iri muri Ukraine yagira impact gute ku Rwanda ku buryo ibintu byose bizamuka ibintu iyo ministre w'intebe uyoboye guverinoma aba aricyo kintu agiye gukinga imbere y'abanyamakuru barimo kumaza ati ibintu bimeze bite murateganya iki akabona nta kindi gisubizo agatanga igisubizo nk'icyo ngicyo wibaza aho u Rwanda rugana koko mbwira ukuntu koko ministre w'intebe uyoboye guverinoma yose afite abaminisitiri muri segiteri zose basesengura bakavuga ati minisiteri yacu ihura ibibazo ihura n'ibibazo ibi n'ibi ahubwo twari dukwiye gukora ibi ngibi ibi byose bakabigabana muri kabineti be yayiteranyije ubu minisitiri ajya imbere y'abanyamakuru yose akabigarura ku ntambara ya Ukraine akabigarura ku byerekeye ngo covid ibi bintu koko ikindi kintu abeshya ntabwo twagize umwanya wo kumwumva kuko ubisobanura yatanga ni byinshi cyane ikindi kintu minisitiri w'intebe abeshya ni uko avuga ko ngo leta yagobotse abaturage mu gihe cya covid mukabyarama ni ryari ahubwo abanyamakuru kugira ngo bari abanyamakuru bafungwe bacyuma bande yande ibiriya bibazo byakurukanye kubera covid barimo kwitangaho amakuru berekana aho ibintu bikorwa nabi ibyo bintu byarakaje leta kandi iyo leta
icyo tugomba kwibukiranyaho nuko ibyo yagomba gutanga byabaga ari imfashanyo bayihaye bayoherereje bavuga ati ibihugu bikennye nkamwe turabizi nawo mukura dore bizabafasha kugera no kudupfukamunwa udupfukamunwa batubonaga mu mfashanyo ariko muzarebe ukuntu leta y'u Rwanda yadukoresheje icyo amafaranga abatatwambaye ikubera kwitatu bahaye hanyuma n'utwambaye nabi ikamuca amafaranga y'umurengera ibyo bintu byabaye mwibuke cyagiye bavuga ngo bagiye gutanga ibishyimbo by'imfashanyo ngo igihe bashyiraga bakoraga zaguma mu rugo batanze ibishyimbo bimwe bitekwa n'amakara yagura ibihumbi munani yagura ibihumbi icumi umuturage akavuga ati ndateke ikiro kimwe n'amakara aguze ibihumbi munani nabambara ibyo bintu byarabaye ariko yatinyutse kubibwira abanyamakuru ababwira ngo leta y'u Rwanda yakoze ibintu bikomeye cyane ngo yafashije ngo iyi covid yaherekeje abaturage bayo kandi nicyo nibyo bintu twatangaga nk'ingero ngo bivuyemo birarangiye twatangaga ingero ko u Rwanda rurimo gufungirana abaturage barwo mu nzu kandi rudafite za mesure d'accompagnement nk'izi bindi bihugu byateye imbere kuko ahangaha mu bihugu byateye imbere baduhaye uburyo bwo kugira ngo tubeho muri icyo gihe abantu batahembwaga cyangwa se batashobora kujya hanze ngo bakore imirimo yenda nk'abadakorera amasosiyete ahambaye icyo gihe cyarabaye ariko akabikurura akabizana aho ngaho akavuga ko leta yafashe abaturage ikindi rero cya nyuma giteye ubwoba ngira ngo Tarcisse ugarukeho rwose aravuga ngo ngo abaturage barakubitwa ngo ibyo nibwo bwa mbere mbyumvise minisitiri w'intebe uba mu Rwanda w'umunyarwanda abaturage mu Rwanda nta yindi ndirimbo ihaba usibye gutaka no kugonga nta kindi kinyura ku macano abaturage baba bataka bagonga bakubiswe bambuye ibintu ibyo bintu minisitiri ntakavuga ngo ntabwo abizi ndagira ngo nguhe ijambo bwana Tarcisse twibane kuri ibyo bintu kugira ngo tuze kwihutisha igihe nabo twumve ibintu byose turagera dusimbuka gahoro gahoro ijambo ni ryawe urakoze bwana Senga kuri icyo kibazo nkunze ko unampaye n'ikintu mvugaho cyane ku bitwa ry'abaturage ahangaha ntabangira ngo banze nibarize minisitiri w'intebe Ngirente yabamaze iminsi ingahe ari minisitiri w'intebe muri iriya guverinoma ko iyo avuga ibintu nk'ibi ngo ntabwo azi ko abaturage bakubitwa ni ukuvuga ko arashimangira ya makuru twakomeje gutanga tumutabariza tuvuga ko minisitiri w'intebe Ngirente afunze bitewe n'uko igihe twavugaga ko perezida Kagame yaburi ibirengero twavuze ko na guverinoma yose yahagaritswe tuvuga ko inzego zose z'ubutegetsi zahagaritswe ikirero n'ikimenyetso simusiga minisitiri Ngirente atanze cyerekana ko ibyo twavugaga byari ukuri kuko niba ataramenye uburyo abaturage bafashwe cyangwa bafashwe muri kino gihe ni uko atarari mu kazi ni uko yari ari hahandi afunze nk'uko twabivuze ubu rero niba bamusohoye kubera ko twakomeje kumutabariza bakaba baramusohoye bakamugusha no mu mutego ngo najye gutanga ikiganiro ajya kuvuga ku bibazo atazi ntabwo ndumva baramugushije mu mutego ariko nabyo ni byiza kuko bitumye bivamo tumenya amakuru ntabwo Ngirente ibyo ari kuvuga ko atazi ko abaturage bakubitwa beshya kuko Ngirente nawe yari afunze nk'abo baturage Ngirente yagiye asohorwa rimwe na rimwe ariko twashakuje tukamuvugira yari afunze ubu rero ubwo atangiye noneho kujya hanze akavuga uburyo yarabayeho ni byiza cyane ntabwo ibyo Ngirente ntavuga abeshya ntabwo azi ko abaturage bakubiswe uko yabimenya nyine wa mugani abayana bagize bakagira n'icyemezo yari afunze rero nawe ahubwo yagombye kutubwira yari ari hehe icyo gihe abaturage bari bari mu mwaka kaga ese ni igiki yakora amaze kumva ko abaturage bakubitwaga atarabizi kuba atarabizwe turabizi impamvu atabizi impamvu atabizi turayizi atarahari nuko yari afunze aho yari afungiye ntashobora none rero niba bamuhaye agahenge kuko twamutabarira akaboneka akaba abimenye ndakeka ko yenda byibura hari icyo azakora agakora yenda byibura arosherishe akamenya ko abaturage bakubiswe akanamenya ko n'ubu ngubu bakubitwa kuko niba atarabimenya na buriya ndakeka ko n'ifungurwa ryiwe ritari ryaboneka n'ubundi ashobora kubaza nk'ari akavuga yarangiza akajya agasubira muri bwa ya gereza y'iwabamo bityo ntashobora gukurikirana ibibera hanze mu gihugu ni ukuvuga ko rero niba avuga ngo nta baturage bakubiswe hari ibiganiro byinshi ishema tv ryakoze
umunyamakuru Cyuma Hassan yakoze kuri urugomo rwagiye rukorerwa abaturage kuba rero ministre Ngirente premier ministre Ngirente niba ukeka ko kuba mwarasibye video za Cyuma ari byo biguha ayo biguha uburenganzira bwo kuvuga ko abaturage batakubiswe izo video zirahari tugiye kuzisubizaho wongera uzirebe urebe uko abaturage bagiriwe nabi kuko bashobora kuba barazisibye bazisibisha Cyuma bashaka kugira ngo bazibanganye ibimenyetso bazi ko bitazaboneka bitazamenyekana izo video tugiye kuzongera tuzishyireho abashaka kuziraba zirebe Ngirente niba atarazibonye nawe niba ubaramuhaye agahenge akabaragiye hanze azabona umwanya wo kuzireba ikindi nta nubwo ari Cyuma wenyine wanabivuzeho barashidi bafunzwe n'icyo bafungiwe bayidamange n'icyo bafungiwe ahubwo niba atarabizi uyu ni umwanya wo kuba yabaza icyo bari abanyamakuru bafungiye n'icyo bayidamange bari abafungiye bari abanyapolitiki icyo bafungiye kuko ibi bibazo nibyo bavugaga kuba atarabimenye noneho ubwo abimenye yagombye no gukurikirana ibibazo by'abari abafungwa akavuga ati aba bantu nimubarekure ibyo bavugaga byarabaye ahubwo reka noneho dukosore ibyo twakosheje twe kurenganya abanyarwanda nkaba aricyo kintu navuga kuri yo guha kubangamira abaturage barumvuzeho ariko ngaruke noneho ku kiganiro cyose ministre w'intebe yakoze kuko nakinyujijemo amaso nubwo ntakirangije ariko nagerageje kumva ibyo yavuze icya mbere cyo kuvuga ngo ibibazo by'izamuka ry'ibiciro mu Rwanda biraturuka kuri COVID cyangwa biraturuka ku ntandaro muri Ukraine ibyo bivugwa nibyo ariko se iyo leta niko ibyemera ese mu gihe COVID yari iriho iyo leta yaba yarigeze yemera ko COVID ishobora kugira ingaruka ku bukungu bw'u Rwanda iyo dusubiye inyuma tukareba amaraporo leta yatanze ajyanye n'iby'ubukungu iyo leta yabizanye uyu munsi ko COVID yaba yarateje igihombo mu bukungu bw'igihugu uyu munsi kandi mbere baragiye berekana amaraporo avuga ko ubukungu bwabo bwagiye buzamuka muri kiriya gihe ko nta n'impamvu y'abantu bagombye gutinya ko hazaba ihungabana ry'ubukungu kuki se bije uyu munsi kandi mu minsi yashize igihe COVID yari iriho iyo mvugo itaravugwa ikindi navuga nuko twakoze ibiganiro byinshi turimo tukeburira ya leta tuyibwira tuti nyabuna mureke abaturage birwaneho icyorezo kirahari turabizi ariko hari n'ibibazo by'imibereho y'abaturage gufungirana abaturage mu nzu igihugu kidafite ahandi hantu gikura ngo kibe cyabafasha ntabwo ari byiza nimureke abaturage birinde corona ariko bashakishe n'uburyo bwo kubaho ibyo bintu ntabwo bigeze babikozwa ahubwo muzi ko ari nabwo abaturage banakwiswa ariko banafunzwe ari nabwo banarashwe uburyo ngire ntavuga ko atabimenye nyine kuko ntiyari ahari ko twarabivuze nabyo twarabivuze ntabwo ari none angangiye kubivuga twarabivuze ntiyari ahari abaturage bararashwe barafunzwe abaturage bafungiranwe mu nzu babuzwa gushakisha imibereho imipaka irafungwa ntihabaho guhahirana kw'ibihugu ntihabaho kwinyagambura ndetse ntihabaho no kugira ngo abaturage bashobore kuba bajya mu mirima bahinge kubera ko babaga bafungiranye mu mazu ama imirimo yose irahagarikwa ntabwo numva ko icyo cyuho cyose mu gihe cy'imyaka ibiri COVID yamaze abaturage bafungiranye kandi tubivuga dukomeza gukeburira leta tubibwira tuti nyabuna mureba aha hantu bo bakatubwira ko nta kibazo gihari ntabwo abanyarwanda uwo munsi ariko bagombye kwemera kubyumva kuko niba leta yaragiriwe inama ikanga gufata ibyemezo bishobora kuba byafasha abaturage none uwo munsi ikaba aribwo ishaka kubisobanuraho ibabwira ko noneho ibibazo uri kubibona kandi icyo gihe itarabibonaga ibi ntabwo byagombye kumvika nta matakira ngo yiya leta ikindi nakongeraho ku iki kijyanye no kuvuga ngo COVID ngo niyo yazamuye ibintu yabizamuye ariko niho babiteye kuko iyo bareka umuturage agashobora gukora imirimo ye uko byagombaga uko yarabishoboye akirinda uko yabishoboraga ariko agakora ntabwo abanyarwanda bafite inzara imeze gutya ikigaragara cyo nuko nubwo bagaragaza ko ibiciro byazamutse biturutse kuri COVID kubera ko abaturage ntibakoze nta musaruro wigeze uboneka mu mpande zose zirebana n'ubukungu nta musaruro wigeze uboneka mu myaka ibiri icyo ni igihombo kiba kigaragara ibyo birumvikana ko nta biribwa bihari birumvikana ko imirimo yindi inganda zahagaze ibyo zakoraga nta byigeze bishobora gusohoka kiriya gihe nta mirimo yakorwaga ahubwo niba tubyize ukuri banagaragaze n'icyo kibazo bafite batabarize abanyarwanda
munzara bafite bashakishe n'uburyo babatabariza bashakira ibyo kurya hanze y'igihugu aho kugumya kubihishira babeshya ngo babaturage nta kibazo bafite ngo bongo ngo baturage nta nzara bafite mu biribwa birahari ndetse kugeza naho bageze naho batanga amaraporo bavuga ngo mu Rwanda bararya ngo bagasagura ngo bakajya no kumena ibyo kurya muri raporo za leta none se uyu munsi bigenze gute kugira ngo ngirente yibuke ko ubu ngubu ari bwo ikibazo cya covid cyagombye kugaragara ikijyanye n'intambara ya Ukraine ikijyanye n'intambara ya Ukraine nacyo nkuko mwizerwa bivuga nabyo simbivugaho cyane ko yabivuze yanabisobanuye ntabwo u Rwanda ruri muri Ukraine ntangaburo rwoherejeyo nta n'impamvu yo kuvuga ko ingaruka zaba ari nyinshi ingaruka bagombye kugira ni ingaruka zijyanye n'ibituruka kuri peteroli ni ingaruka zijyanye yenda n'izindi produits zituruka muri biriya bice yenda ngo ni transport yakwiyongera transport niyo yakwiyongera ariko kuvuga ko bagira crise iruta iy'abegereye aho intambara iri kubera cyangwa iruta iy'abasanzwe bakorana na kiriya gihugu cya Ukraine n'u Burusiya ntabwo numva impamvu babigira urwitwazo ni ukuvuga ko izamuka ry'ibiciro ryagombye gushingira ku bituruka kuri peteroli cyangwa ku bitumizwa hanze ntabwo izamuka ry'ibiciro ryagombye kugaragara ku bikorerwa mu Rwanda cyangwa kubiboneka mu Rwanda ibyo rwaba ari ukwigiza nkana abanyarwanda ntabwo bagomba kubyemera leta niye kubabeshya leta niyo yabakururiye akaga ibabuza kwikorera imirimo yabo ibabuza kwishakira imibereho hanyuma noneho ibibazo bikomeranye bitangiye kugira gukora amatakiranguye nibutse ko no mu gihe cya covid hari imfashanyo nyinshi u Rwanda rwahawe mu rwego rwo kuzahura ubukungu no mu rwego rwo gufasha abari bari mu kaga kandi izifashanyo ntacyo zigeze zikoreshwa ntabwo zigeze zibonwa n'abo zari zigenewe ahubwo abaturage bakwiye kubaza amafaranga yose leta y'u Rwanda yahawe mu gihe cyo kurwanya covid yashyizeho yakoresheje cyo kintu bagombye kukibaza aho kugira ngo bahore bababikoza ku nkeke babeshya kandi amafaranga yabo aba baturage bagiye agombye gutunga abo baturage abategetsi babo bagiye bayigabanira muri ya mishahara bashyizeho bigeneye ryatako ry'umutware imishahara y'umurengera bashyiriweho yo kugira ngo bagumye kuragira abaturage noneho bamara kubona bamaze kuyishyira mu mufuka bakamanuka bajya ku muturage bajya kumukiniraho kumubyimba bamubeshya ibintu bidafite 12 haba rero ngira ngo abanyarwanda batinyuke baze leta yabo inshingano zayo mu kurebera abaturage no kwita ku mibereho yabo kuko biri mu nshingano zabo biri no mu itegeko nshinga igihe leta idashoboye gukora inshingano zayo zo kurengera umuturage zo kwita ku mibereho y'umuturage iyo leta ibigomba kuvaho abaturage rero bagomba kureba mu maso leta yabo bakayibwira bati ibibazo ni mu bikemura nimwe mwabiteye niba mutabikemuye ni muveho abashoboye kubikemura baba aribo bategeka ndumva aricyo navugaho kandi ikindi narangirizaho nuko nasaba ministre w'intebe Ngirente niba ubu ngubu ashobora kuboneka azatubwire naho chef we yaba yaragiye nkuko yegereye abaturage nkuko yegereye abari abanyamakuru akabaganiriza ejo tuzabone na Perezida Kagame batubwira ko hari nawe ari kumwe n'abanyamakuru abaganiriza atari bya bindi batwereka ngo byabaye ngo kuri video conference tukabona ibintu by'amatekinika ya za video batwereka byibura nawe tuzamubone aganira n'abaturage aganira n'abanyamakuru ntiyaganiriye nawe habuze iki kugira ngo Perezida batubwira ko hari aboneka aganira n'abanyamakuru nk'uko Ngirente yabikoze icyo nacyo ni ikibazo nanjye nibarize ministre Ngirente azadusabire Perezida wa Repubulika Kagame batubwira ko hari n'abazaganiriza abanyamakuru cyangwa se azaganirize n'abayobozi nk'uko tubona abayobozi bahura bakaganira tuzamubone nawe abaganiriza nabyo bizatuma turushaho kumenya ko igihugu gifite abakiyoboye kandi dushobora kubona twagira n'aho tubariza ibibazo byacu murakoze Tarcisse reka mpere kuri iki urangirijeho rwose urifuza ko Perezida Kagame agaragara atabazwa n'abarore gusa bimwe bajya batwereka ngo barore n'undi mugore ngo niwe babashe kumubaza bonyine ukagira ngo barore ese barore niwe wahindutse abanyamakuru bose bo mu Rwanda niwe muntu wahiswemo ko watoranyijwe ko ariwe uzajya abaza Perezida wenyine cyangwa biriya bintu wa mugani bihisha ikindi kintu barore niwe wenyine uzi kubaza ibibazo ku buryo abandi banyamakuru batagifite uburenganzira bwo kubaza Perezida wabo
ese perezida wabo ujya mu ngendo nyinshi akora muri kino gihe nta munyamakuru ajyanye nabyo byubisobanura iki tukumva ngo yagiye ahangage za Brazzaville yagiye muri Jamaica yagiye ariko akabura umunyamakuru wagombye guherekeza perezida w'igihugu agenda adafite umunyamakuru koko uza gukora reportage ngo avuge ku bintu byagenze ibyo bintu barumva ko bidatinyeke abaturage ngira ngo iki kibazo Mwizerwa yari yanagikomojeho yavuze ati ministre w'intebe ati aje gusubiza ibibazo ati ubundi byajyaga bisubizwa na perezida urumva ubundi byajyaga bisubizwa na perezida bivuga ikindi kintu birasobanura ko bamubuze nabo mu Rwanda ubundi byajyaga bisubizwa na perezida wa Repubulika nabo baramubuze ariko iki kintu ko kimaze igihe kinini bakibundiye igisubizo bakavuga bati yenda arahari ntabasha gukora ariko ikibazo gihari ni uko akomeza guhengukireka niberekana ko niba adakora kandi biragaragara ko adakora atanahembwa aho niwe hari ikibazo arimo gutwara amafaranga y'abaturage nta kintu abakorera bikaba rero bigaragara ko harimo ikibazo gikomeye kumwerekana ngo yanyuze mu biryogo sinzi niba hari ikibazo abaso kunyira mu biryogo sinzi ikibazo buri yasubije wenda niba ufite ubushakashatsi bwimbitse bwana Tarisuza tubwira kunyira mu biryogo niba hari ikibazo cy'umuturage yashubije noneho tukaba twagiha amashyi icyo ni ikindi kibazo ariko mu by'ukuri kuba atagaragara ministre w'intebe akaba ari usinya amatangazo yose ibyo bintu ni ikibazo abanyarwanda bibaza kandi bafite uburenganzira bwo kubaza none se perezida ko avuga ko bamutoye kugira ngo adakora niba adakora afite impamvu zamubujije kugira itamenyekana harabura iki kugira ngo bavuge ibyo kunyarutsa akavuga ngo dore yagiye kuki atagaragara ari mu biganiro n'abanyamakuru yabuzi arwaye iki ku buryo atagaragara iruhande rw'abanyamakuru barimo kumubaza bamutuze za kamera ibi bintu ni ibintu byo kwibazaho cyane ndumva rero iki kibazo yenda kireka niba ari ikintu tsindagiraho kuko nagira ngo tukiveho ariko tunagikomeze yenda hari utundi dusobanura nagira ngo ntangeho nerekane ko abaturage iminisitiri w'intebe agenda akabindikirana ibibazo byabo byagombye kubazwa n'inteko ishinga amategeko byagombye kubazwa nabo bita ko batoye ngo babagereze ibibazo ku bayobozi ni ukuvuga iryo shami rishinga amategeko riba ryiteraniyemo intumwa zatuwe n'abanyarwanda iyo biramutse byemewe ko batuwe koko noneho rigakoresha naryo ubwaryo rigakoresha ishami rindi ry'ubutegetsi ryubahiriza itegeko rikaba ryanakoresha ndetse usibye ko byo byigenga riba ryarikoreye amategeko ariko bifite ukuntu bikorana n'ishami ry'ubucamanza ayo mashami uko ari atatu ni ukuvuga ubwo buyobozi uko ari butatu bugize igihugu kigendera muri demokarasi hariya biragaragara ko icyo cyerekeye abashinga amategeko ntabwo kigaragara abaturage ntibakibona mu nshingano zabo bikaba biteye inkeke cyane mbere yenda yuko nerekana uko mu by'ukuri basa nk'aho batagaragara mbihereye ku zindi nteko n'utugero dutamfata ku zindi nteko nihuta nerekana ukuntu iyo mu zindi nteko barimo gukora ubona ko ari mu murava barimo kuvuga ibintu bemera binyuranye n'ibyo abaturage bo mu Rwanda babona abadepite babo ahubwo bavuga ibintu bisa nk'aho ari bitongero basubiramo bavuga uko sinzi niba yenda hari ikintu wari watsindagiraho ngaho mbere y'uko njya kuri utwo tuntu two kwerekana urakoze bwana Senga ndagira ngo nsindagire icyo kintu uvuze nk'uko nabivuze cyangwa nk'uko na Mwizerwa yabyumvikanishije mu gutangira ari amasesengura yiwe abantu baribaza ukuntu Ngirente abonetse muri kino gihe aje kuba ari gusubiza ibisubizo byagombye kuba biri gusubizwa na perezida wa Repubulika kandi perezida wa Repubulika ataboneka bikaba rero binahura n'icyo nari nkomojeho mvuga nti icyo nari nkomojeho mvuga nti premier ministre Ngirente ntabwo yari ahari ntabwo yari ahari yari afunze ndetse nakubwiye ko n'izindi nzego nazo ntazihari nta nzego zikora abanyarwanda rero dukeneye kumenya umuntu uyobora u Rwanda ni kugira ngo tumenye uwo twabaza ibiri gupfa hariya twabibariza hehe twabibaza nde cyane ko hari igihe numva n'abavuga ko ngo kuba perezida Kagame ataboneka ngo ntacyo bivuze mu gihe igihugu kigaragaza ko kitayobowe mu gihe buri wese ari kuza avuga ngo ntabwo azi ibiberamo hariya premier ministre ati ntabwo nigeze menya ko abaturage bakurikwa uwo bita perezida Kagame uwo turi kuvuga dufiteho impungenge ko atari we araje nawe ejo bundi ati
namenye ko hari ibibazo bya bamisi bahohotewe bisomye mu itangazamakuru ati ndetse nanumvise ko na face ready wanje hari icyo yabivuzeho nabyo mibonye mu itangazamakuru president aramenya ibibera mu gihugu kiba bikuye mu itangazamakuru akamenya ni namabanga yo mu rugo rwiwe ibikorwa n'umugore wiwe akabimenyera mu itangazamakuru byagenze gute no kuvuga se ko atabana n'umugore we uwo president abahehe icyo ni ikibazo nacyo tugomba kwibaza kandi dukeneye ko bazaduha igisubizo kuvuga rero ku nteko ishinga amategeko tumaze kubona ko president wa republika nta uri mu kazi nta wari tumaze kubona ko premier ministre nawe atari mu kazi kiwe abonetse ejo bundi nawe yigiza yigiranyo n'inyeshe ko ataraza ibibazo abanyarwanda barimo noneho ukaba uri kwibaza noneho ku nteko ishinga amategeko ntabwo numva ikibazo baba wibaza ku nteko ishinga amategeko kuko inteko ishinga amategeko nayo ntikora nayo ntayihari igisubizo ni cya kindi nuko inzego zose zarahagaze ahubwo ni ukumenya umuntu wahagaritse izi nzego z'ubutegetsi tukamenya uwo twabaza ibiri gupfa muri kiriya gihugu ari inde naho kugumya kwibaza ngo bagombye gukora gutya ntacyo twaba turi kuramura kuko twaba turi gushakira amata ku kimasa ntabwo twajya gushaka inzego zitariho ngo tujye kuzibaza zikore ibyo zigomba gukora kandi zitari nkaba numva rero kwirirwa turenganya ngo inteko ishinga amategeko ntikore ibi n'ibi n'ibi kandi twabibonye ko no hejuru naho byapfuye nta gikorwa ahubwo twagombye gushakisha iki gisubizo cy'iki kibazo turi kwibaza tuti izi nzego zahiritswe nande ninde muntu ufite mu nshingano igihugu cy'u Rwanda ushobora kubazwa ibiri kuba mu gihugu iki gihe niba tubona ko inzego zose zahagaritswe bidakora urakoze urakoze cyane reka icyo kibazo wibaza nibyo koko twagombye kwibaza ahubwo izo zigegaho zagiye ariko reka dupfe kunyuzaho turebe uko abantu bavuga izo nzego yenda nk'uyu mutegarugori w'umunyamakuru arimo kubaza ku byerekeye kumva yasubiza ikibazo nk'uvugira guverinoma nk'uko wari ubivuze ntaho duhuriye bana rero mbabarire kugucanuriza ngo ntaho duhuriye kuko abanyarwanda rwakoze igikorwa cy'igishimba cyo kubatiza umusaruro muri Libya kandi nk'uko mwabibonye n'umuryango w'abibumbye ACR wabyamaganye bavuze ko ibintu atari byo ndetse na Archbishop w'Abangirikani ku isi nimugoroba yavuze yuko ibi bintu rwose n'Imana izaduhana icyo wavuze gutyo aho ngaho bagirwa bacakara gusabana b'Imana reka rero mfite bakunzi b'ikiganiro ku karubanda tubahe ikaze mu kiganiro cyacu nk'uko bisanzwe tugana ku bintu bitandukanye bagaho umeze ute ndamuze neza waramutse naramutse urumva naramutse wowe ngo ndamutse urumva ntegereje abongereza abimukira bava mu bihugu by'isi yose bava mu Bwongereza bakaza mu Rwanda ariko tujya no kumenya n'indimi reba ntacyo abantu bazabavuga tuzabavuga icyarabu icyongereza igifaransa bityo ko n'abantu benshi batandukanye bari hari bari ufite ngo ikibazo cyo mu mutwe baramuyoboza bati kwa runaka nimba umuntu yabaza kwa bagabo nihe aturamanuka muri akayira nugera noneho muri aka nugera imbere leta iri gucanga nk'uko byancanze ku indimi niziba nyinshi ntibiducanga akubita umutwe ko nuza ku gikuta ntabwo atari ko bino bintu byawe bizatukoraho mwe ntabwo byakunda ibi izi mu nzira ngo ziraza mu Rwanda Urwanda rwagiranye amasezerano n'igihugu cy'Ubwongereza ko bazi mu masezerano handitse abimukira ariko leta igasobanura impunzi leta irimo iraducanga nayo iravuga impunzi ikazivuga ahubwo iratuaaibyo bintu ni ibintu bibiri hari umwimukira bon ndumva ahangaha nari ntegereje ko turihuta cyane nagira ngo bageze ku kibo ukuntu aza guha ijambo Depite Frank reka yenda twihute tugere kuri Depite Frank hanyuma ale mukumba hurije mu kiganiro bari kuri telefone y'ikimo utawumva cyane okay tugiye gutangira rero ikiganiro cyacu reka tubahe ikaze mu kiganiro ndi kumwe na mugenzi wanjye Bagabo John nawe yabasuhuza muraho honorable mwaneza pascal zeza nawe yahumuje naye pascal
Mbasi kwa ziza are mkuru. Mbasi kwa ziza kuri twese. Mwakoze cyane rero twagira ngo dutangire ikiganiro cyacu ngira ngo abadukurikiye barabyumva turi kumwe na Dr. Frank Habineza akaba ari umudepute mu nteko nshinga amategeko umutwe w'abadepute akaba n'umuyobozi w'ishyaka Green Party bivuga ko bitavuga rumwe na leta u Rwanda nk'igihugu gifite ubuso buto gifite abaturage Dr. Frank muracyatwumva? Yego ndabuva cyane. Numvugo zanyu mu bihe binyuranye mukimara kumenya amasezerano musa nk'aho mwavugaga ko u Rwanda icyemezo rwafashe kidakwiye ndetse kiri mu nyungu za politiki kurusha ku mibereho y'abaturage. Iyo uvuze politiki inyungu za politiki kurusha imibereho y'abaturage wavugaga iki? Murakoze nagira ngo mbaze bisobanure neza. Kwenye shaka yangu demokrasia na kwenye kiti kijeshi mkuu anga na watuanga kwa chini mpuzi mpuzi kwa sisi zaidi sana kwa ujira mkuu anga tuza chira kura mkuu anga kwa sisi masiasa na kumuza mkuu anga angi vingi huko vyo sisi yuko kwa chini mpuzi sisi na tuta kwa mpuzi baada kwa chini tuza jamii ariko awa anubata hundi mkuu anga ba hundi mchini juu ba hundi mkuu ongeza ba hundi mri Denmark kwa ba hundi mri Israel abona kwa ba hundi mkuu anga kwatoga cyo aho bahunze bakuba kwakira uko amasezerano twasinye namwe abo ntago ari rwatsinye kandi kaje nayo ubwongereza rwasinye kwaba ati munzi zahungiye mu kongereza ubwongereza bugomba kwakira ico ishingano zabo bazakenera ibikoresho zabo bazohereza mu Rwanda noneho ikindi cyabaje ntago ukurikije ijambo ryakoresheje mu cyongereza gakoresheje ijambo yitwa migrant cyangwa se migra mikali ubuce mikirwara bivuze abimukira ntabwo yakoresheje ijambo refugees nkuko mubizi ubakoresheje ijambo abimukira ni hakoresheje urambi impunzi yego ibyo twabonye byavuze migrant songo ijambo abimukira bivuze yuko bagiye kuza mu gihugu cyacu babe abanyarwanda babone ibyangombwa bidishwe babone mitweri bajye mu zatire cyangwa n'amashuri byose babone n'ubutakanye ni naho twacye tuvuga ati se u Rwanda nicyo gihugu kinini kurusha u Bwongereza cyo cyo gukiza kushugongereza kuburyo twavuga mu twego tujye kwikorera gutwara ubwongereza twakira abo bantu natwe cyane tufite ubutaka bukeya nkuko mubizi igihugu cy'u Rwanda nico gihugu gifite ubucucike bwinshi bw'abaturage muri Afrika yose icyo bita high population density in Africa icyo kimaze n'imyaka n'imyaka nubwo ngo nico gihugu gituwe cyane yego ubuso bw'igihugu gushyira igihugu cyose muri Afrika noneho ubwongereza ni igihugu kinini cyane gifite inshuro zingahe zikubye u Rwanda n'ubukira nuko cyangwa dukoresha nyinshi cyane kuba se twebwe kweri nitwe twa dukwiye kwaca uwo mutwaro kuba ngo ntabwo dukwisha yego kuba ngo ntabwo dukwiye kwaca umutwaro w'ubwongereza bakoma kwaca gufata umutwaro wabo kuko ibyo gucyacu twe deja dufite ikibazo cy'uko n'ubutaka dufite ni buhagije naho guhinga ni ikibazo ni waje za politiki mu bibazo bw'ubutaka ukira aho dukorora tororera mu rugo ibyo byose kuba ko twabuze inzuri nini zo kororera Bwana Franka Bon bwana Tarcisse ntabwo ngira nkomeza ku yenda ku kuri audio kuko rimwe na rimwe nabo dufite amasezerano gukorana nabo usanga biruhije na kantu cijeho gatoya ibyo byose icyo nakunze kuri abantu bavugaga yaba Frank yavuze nk'umudepute noneho waba uri muri opposition mu nteko ishinga amategeko wanga ibintu byazanywe na leta bitanyize mu nteko kuko mu bibazo za kumaze uyu mubyeyi aramubaza ati se
mwabiganiraho mu nteko ndatire ni kugezwa nabo twabiganiraho ati yenda bizaza ariko ni ibintu bya guverinoma ntabwo twe tubizi urumva ibyo bintu ntabwo abizi icyo cyemezo cyafashwe batitaye ku byo abaturage bakivugaho abaturage bose nibaje kukivugaho ariko byagombaga nibura kunyira imbere y'abahagarariye abaturage ari wa depute aba rero ntabwo byabagejweho uwitwa Mukuralinda Ala we umuvugizi wungirije wa guverinoma uwo ibyo avuga nta kindi avuga ni ugusingiza ngo batabaye abantu ukibaza ukuntu babatabaye niba arabigiranye n'ibyo bakoze ngo bakiraho muri Libya ariko ni ibintu binyuranye aho muri Libya bavuga ko bafunzwe kuko bakubitwa bakorerwa iyicwa rubozo abo yenda twabyemera usibye ko nabyo twaje kubona ko byaherekejwe n'amafaranga ariko ababona bimukiye mu gihugu kubera ko ishyaka riyoboye Ubwongereza ubungubu ryanga bimukira nacyo Boris Johnson yatoreweho u Rwanda rurimo kurishyigikira ni ukuvuga ko rurimo kwemera ko ivangura Abongereza barimo kubona ko rikorerwa ababahungiyeho u Rwanda rurimo kubishyigikira ruti abo bahungiyeho kugira ngo batere ikibazo mu baduhe ariko tuzi ko harimo n'inyungu z'amafaranga ibi rero bikabyerekana ukuntu ikibazo iyo kizeye mu gihugu cyacu bakima aho cyagomba gusuzumwa kuko cyagomba gusuzumwa mu nteko ishinga amategeko kikemezwa bakagifataho imyanzuro ariko nk'uko warumaze kubivuga hari banze inteko ishinga amategeko idakora yenda simbizi nakwihutisha kugira ngo nerekane ukuntu iyo dutekereza inteko zishinga amategeko twagombye kuba tureba uko izahandi zikora tukareba no kwiyacu dukora tukabigererana yenda umbabarire ni inkute cyane barasenga ndagira ngo ubwire ko yagiye nsigaranye ari gitoya bibaye ngombwa twabiganiraho muri rusange kuko gihe waba ubivuga rwose utanga igitekerezo kuko namenye nabonye amasaha yawe kuko arimo kwihuta amasaha arimo aragenda kuko ndajya mu kindi kiganiro ndagira ngo tubiganireho rero bivuga muri rusange yenda ayo mavideo yo gukina se nk'uyihorera abayareba bazayakurikira aho ari ikigaragara cyo hari icyo navuga kuri iki kibazo nakubwiye ko kubyo kubyintwa inteko ishinga amategeko imyitwarire yayo n'ibisubizo byayo uretse ko gore yawe ari bugere kuri wa muyobozi w'inteko ishinga amategeko watanze igisubizo aho yavuze ngo ararishyigikiye ngo kubera ko ari igitekerezo ngo cya perezida wa repubulika nubwo tutahageze ariko yenda mbivuge kuko mwanya wo kubikina ntuhari navuze ko iyo nteko ishinga amategeko ntayo hari nk'uko izindi nzego ntazihari nta mpamvu yo kubigiyaho impaka ariko ibiri kuvugwa ibibaho bikorwa dufite uburyo twabiganiraho nkaba ngira ngo mvuge ko iki kibazo cy'abimukira bwire leta yiyita ko ari leta y'u Rwanda nubwo njye ntemera ko ariho leta nta leta iriho imbeba yakurikiranye akaryoshye munsi y'ibuye yarwanda y'akabati biriya byo gukunda gukurikirana amafaranga ndetse batanagira n'icyo banayakoza abari mu nyungu zabo gusa nta wundi bwo ugomba kubagira mu nyungu bashatse babyitondera kuko amazi si yayandi nibyo bavuga bati bashatse bakoga amagazi nta ndagira ngo mbwire abanyarwanda ko nubwo iki kibazo twakivuzeho kariya gatsiko kakaba karafunze amatwi kakaba karavuniye ibiti mu matwi ntabwo iki kibazo kigomba guhagarara nk'uko twavuze ku kibazo cya covid kandi ingaruka zacyo zikaba n'ubu zikomeje kugaragara ndetse bakaba bari gushaka kubyigurutsa bakaba ari bwo bashaka kubyemera ubungubu twarabivugiye igihe niba reka tubivuge aho ushobora kubyumva byumve n'ushobora kugira icyo abikoraho abikore ntabwo tuzahora twakira ingaruka twikorera ingaruka z'ibintu kandi tuba twabivuze haba hari ibishobora gukora ntabwo leta y'u Rwanda ifite ubushobozi bwo kwakira bimukira icyo nicyo cya mbere nta bushobozi ifite bwo kwakira bimukira bahungiye mu bihugu by'i Burayi bifite ubushobozi mu gihe abimukira iyo bariyo baba bafite ibyo bakeneye baba bakeneye uzi ko abenshi baba banavuga indimi zitandukanye bitewe n'ubwo baturutsemo zitavugwa no mu bihugu baba bahungiyemo ntabwo nkeka ko mu Rwanda hari umuntu uvuga bazashobora kubona abantu bavuga icyarabu bavuga izindi ndimi zaba ari abantu aho baturuka ku buryo umuntu w'umwimukira uzajya hariya muri kiriya gihugu azajya ashobora kubona umuntu wo kumusemurira mu mirimo ye yose mu buzima bwe bwose icyo azajya akenera akagira abantu wo kumusemurira kugira ngo ashobore gukemura ibibazo kuko ibyo ngibyo nibyo ni bimwe mu byo abimukira baba bakeneye kugira ngo nabo bashobore kwiyadabuka mu buzima bagiyeho n'uko bakenera abantu babasemurira mu ndimi zivugwa muri icyo gihugu kugira ngo bumvikanishe
ibibazo bafite bashobora kubona ubufasha imbo shobozi rero ndakeka ko mu Rwanda nta buhari ikindi kigaragara nuko kutegura amahoteli yo kubakiriramo ukakira abantu babimukira mu mahoteli abanyarwanda barara hanze ukajya gutunga abimukira abanyarwanda badashobora gushyira ubone icyo bashyira ku munwa ibyo bintu ntibishoboka mbire n'abanyarwanda ntibazabyemera kuko natwe twabaye abimukira cyangwa se twabaye impunzi mu bihugu twagiye twakirwamo tuzi uko bigenda tuzi uko twakira ntabwo imiryango itwitaho aho twahungiye ishobora kututisha abenegihugu naho bakira abantu bakabatuzana hano muri Amerika hano badutse ntabwo bashobora kututisha abenegihugu batureshesha n'abenegihugu tukaba mu buzima bumwe n'abenegihugu ntabwo rero bagomba gufata umuntu umwe mukira ngo wari buhabwe ubuzima bwo hejuru y'umunyagihugu byo kwaba ari ugusuzugura abaturage kandi nta naho nta n'ikindi gihugu cyabikoze mbwira abanyarwanda ko niba leta y'u Rwanda yakiriye abari abantu mwari yamazu abanyarwanda bose bazahaguruka nabo bazajye gutura mwari yamazu kuko ntabwo bari abimukira baruta umunyarwanda uri mu gihugu niba habwe ibyo kurya bakitabwaho bagahabwa amashuri abanyarwanda bafite abana babo batashobora kujya mu ishuri baba ku muhanda bamenye ko nabo bagomba kuzabakorera ibyo bakorera barabimukira niba ibyo batabishobora kubikora ntibazahirahire bibeshya ngo barakira barabene igihugu kuko niba bikora bazaba bishyize amakara ku mutwe ibyo mbibateguze kandi n'abanyarwanda bakangure ko ibyo batagomba kubyemera ntamwe nta muntu w'umwimukira ugomba kurutishwa umunyagihugu umwimukira agomba guhabwa ubuzima buri ku kigero kimwe n'icy'abenegihugu agomba gufatwa ku kigero kimwe nuko abenegihugu bafashwe ntabwo agomba kurutishwa abanyagihugu kuko nta n'impamvu bagombye kubyumvikanisha icyo kintu kibe kigiye ku ruhande ibyo kuvuga ko leta y'u Rwanda ishobora gufunga amaso cyangwa igafunga amatwi ntumva ibyo abantu bavuga imenye ko ibyo bintu ntawe uzabyihangana hari impunzi zahungiye mu Rwanda z'abakongomani hari z'abarundi ziri hariya mu Rwanda turabizi uko zifashwe turabizi aho ziri tuzi ko ubu ngubu izo mpunzi duhereye ku z'abakongomani bari mu nkambi ya Kiziba babuze ibyo kurya muri kiriya gihe gishize bagatakamba bajya kuri HCR gusaba ko bakongera ibifunguro igisubizo babonye murakizi bararashwe bamwe baricwa abandi barafungwa none ubu baracikishijwe nta n'uzi uburyo baba ntawuzi uburyo babayeho abo banyarwanda abo banyakongo bari mu Rwanda b'impunzi ntacyo kurya bafite ntibitaweho ntabwo leta y'u Rwanda idashoboye gutunga impunzi z'abakongomani zayihungiyeho ishobora kongera kujya kwakira abo banyamahanga abandi bari mu Bwongereza ngo ijye kubatunga noneho bo ibarutisha babandi bayihungiyeho bari hari n'abo barundi kimwe bari hariya mu nkambi ya Mahama n'izindi mpunzi zose ziri mu Rwanda zifite ubuzima zirimo nta wundi ugomba guhabwa ubuzima uri hejuru bw'abo bandi barimo cyangwa bw'abanyagihugu barimo ngo nuko leta y'u Rwanda ifite shantaje iri gukora imbere y'Abongereza ngo bakunde bayikingira ikibaba cyangwa bayifashe mu manyanga ikora cyangwa bayiha amafaranga yo gukoresha mu bwicanyi ikorera abanyarwanda n'abanyarwanda bazabirebe iyi nayo izaba imbarutso ya revolution nk'uko dukunze kubivuga abanyarwanda bajya bavuga ko nta mbarutso bajya babona ibi nabyo bizababera imbarutso leta niramuka ikoze iryo kosa nizere ko batazaryihangana haba ari cyo kintu nabivugaho muri makeya ntatinze kubera ko n'igihe kiri kugenda ariko ibyabo badepite bo abadepite Frank Habineza ndamushimira ko yakoze akazi ke nk'umuntu wo muri opozisiyo kandi akavuga ibitekerezo bye rwose uko biri ariko wumvise nko ku rundi ruhande wumvise ukuntu noneho umuyobozi w'inteko ishinga amategeko we ngo agomba ngo kubyakira ngo kubera ko ngo ari perezida wabivuze bikaba bibyabiri byo kumvikanisha ko inteko ishinga amategeko hariya mu Rwanda ari abantu b'inkomamashyi bashyizweho kugira ngo bakomere amashyi uwabashyizeho aho kugira ngo bashyire imbere ibitekerezo cyangwa ibyifuzo by'abanyarwanda baba barabatoye uretse ko batanga batora nyine baba bashyizweho ariko nubwo baba bashyizweho ariko baba bashyizwe mu mwanya w'abaturage umwanya bicayemo n'uw'abaturage bagomba kuwukoresha nk'aho bakorera abaturage batagombye kureba uwabashyizemo ngo bagomba kumukomera amashyi ngo bagomba gushyigikira ngo icyemezo yafashe ngo niba yafashe n'icyemezo gipfuye ngo kubera ko ari we wabashyizeho ngo bagomba kugikomera amashyi haba ari cyo kintu nabivugaho ariko aho ngaha nkaba ngira ngo mbwire abanyarwanda ko iryo kosa batazaryihanganira bihanganiye byose bihanganira kwicisha inzara muri covid bihanganira n'ibiciro biri kuzamuka ntabwo hagomba kongerwaho ibindi kaba ari agasuzuguro karenze
kwa baro kuvuga ko igihugu bacyambwe ntacyo bafite nta n'impamvu yo kugira ngo bongere kwitwa n'abanyarwanda baramutse babyemeye ubwo ababimukira niho bazaba bahaye ubunyarwanda bazayemere baba ari bo babimukira mu gihugu noneho abo bazaba baje rwo abanyagihugu urakoze urakoze cyane bwana Tarcisse ndabizi ufite izindi nshingano mu mwanya ugiye gukurikiraho rwose reka tunagushimire uyu muganda uhaye abanyarwanda muri ibiganiro tugiranye hanyuma rero nkukomeze nkwifurize weekend nziza kandi nkwifurize n'ikiganiro cyiza mu mwanya turagukurikira aho ganye ku yindi radio turagusangayo turaba turi kumwe urakoze rero ugire weekend nziza ubu tuzongera ubutaha murakoze nakagaruka urakoze inshuti rero bukomeje kubana natwe nanjye neka ubu ngubu rero ngiye ku nanateguye nyine kubereka uko inteko zikora uko ndahera yenda kuyirwana mbere kuko ni muri gihe bateguraga itegeko nshinga ndabaha umunota umwe umwe murebe ukuntu abadepite baba bavuga mu nteko baba bavuga rwose mu bitoze nk'abanyeshuri nononze kubereka n'izindi ngero ahandi uko mu zindi nteko bakora ibyo bikwereka uko n'ibitekerezo cyangwa se kwemera ibyo uvuga umuravu bishyiramo iriya nteko y'u Rwanda yizinze uko bakoraga ndaza kubereka n'ukuntu muri 2004 nigeze kwakira abashyitsi b'Abadage b'abadepite ba Renani Palatina barambaza batari ko se iyi nteko ni uko ikora abantu babameze nk'abanyeshuri mwarimu abigisha kuko wabonaga nka perezida w'inteko akabona ari nk'umwarimu urimo kubigisha reka yenda turebe udushusho dukeya no za reaction ubwo turagaruka tuyureba reka duhere ku nteko yo mu Rwanda mu bitekerezo by'abadepite byumvikanagamo ku Rwanda ugaragaza ko hari umusanzu w'ibitekerezo uzagaragara ubwo umushinga uzaba usuzuma mu buryo bwimbitse n'inama ya perezida bamwe muri abo badepite ngo bumvaga umubare ntarengwa wa manda utafungurwa ku baperezida bose mu gihe abandi bo ngo basangaga uko ingingo yanditse nta mpungenge biteye hari n'uwagaragaje ko ashaka ko itegeko nshinga ryateganya imyaka wiyamamariza kuyobora igihugu ataba arengeje nk'uko rivuga ko ataba ari munsi y'imyaka 35 ariko hari icyifuzo cy'abaturage cyakomeje gusura cyane kivuga ko ingingo ijana na rimwe nubwo yahinduka ariko itahinduka kuri buri wese waba uri perezida igihe icyo ari cyo cyose niyo yakunze kuvugwa cyane ariko aha ngaha uyibonye uko umushinga uteye biragaragaza nyine ko iba ifunguye uwo ari we wese ariko uwo mwihariko waravuzwe na Nyamabuye baze kuvuga icyo babiganjemo umva rero nk'uko nasomye muri ivugururwa ingingo ijana na 39 koko yongera guha ububasha abaturage uko bakongera kuba baramutse babonye ko kongera kubifunga cyangwa se kubifungura nyuma y'uwo bifuzanya kuba perezida wa Paul Kagame kuri iyo ngingo koko igaragaramo ubwo havuga ko imyaka 35 na age minimum hakwiye no kuba age maximum kuko ni bimwe mu rwego by'abanyarwanda basabye ko bagendanye naho bagiye babisaba kandi ikindi ni uko iriya ngingo ijana na 39 yafunguwe uburyo ishobora kugira umuperezida utagifite imbaraga zo gukora kubera imyaka y'ubukure hanyuma ugasanga na rya terambere dushaka kwihutamo ntabwo tubishoboye bikaba byiza ko naryo byakwitabwaho ndetse ku buryo ubwo imyaka 35 atarenze imyaka 75 igihe arimo gushaka kwiyamamaza ubwo bivuze ko mu myaka 7 yazagira imyaka 80 ningahe akiri perezida ku buryo uko byagenda kose ariko ishingiro ry'umushinga w'ivugurura y'itegeko nshinga ryemejwe ku bwiganze uko byatangajwe na perezida w'umutwe w'abadepite Mukabalisa Donatille umushinga w'ivugurura y'itegeko nshinga ryari gutangwa na ryo kwa kane Kamena 2023 ishingiro ryawo ryemejwe n'abadepite 71 ntabaryanze hari umwe wifashe Mfabusa akaba ari ebyiri ubwo rero ishingiro ry'umushinga w'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ryo kuwa kane Kamena 2023 rikaba ryemejwe ukurikije imiterere y'umushinga ubutegetsi butangwa n'imbaga y'abanyarwanda nk'uko bikubiye mu ngingo ya mbere yaryo reka ubwo murabyumvise mwumvise ko mwabonye icyo nashaka kugira ngo mbereke n'ukuntu abadepite ari babaza ibibazo byabo bameze nk'abanyeshuri ugasanga rero byo rwose bitandukanye
nawe tugiye kubona nko mu Faransa urebe ukuntu abafaransa baba basakuza cyangwa si muri Amerika ibyo byose reka tubireye mu kanya gatoya. L'épineuse question des mineurs de moins de 16 ans lorsque le journal Le Parisien publie l'interview d'Emmanuel Macron. Je ne suis pas pour emmerder les Français. Je peste toute la journée contre l'administration quand elle les bloque. Eh bien là, les non-vaccinés, j'ai très envie de les emmerder. Immédiatement, ces propos provoquent un tollé dans l'hémicycle. Alors, monsieur le ministre, est-ce que conformément à la volonté du président de la République, vous vous présentez ce soir devant nous et vous présentez votre texte avec pour seul objectif d'emmerder les Français? Si vous lisez en détail l'intervention du président de la République dans son interview au Parisien qui sort demain, vous verrez que l'intention est avant tout une intention de protection de la population. La situation n'est pas tenable. Mais Olivier Véran a bien du mal à se faire entendre. Plusieurs députés demandent que le Premier ministre vienne en personne s'expliquer. En plus de la crise politique déclenchée par l'interview du président de la République, pardon, du monarque présidentiel qui se permet... qui se permet d'insulter une partie des Français en les traitant de non-citoyens et d'irresponsables. Après 2 heures de polémique, le président de séance finit par suspendre les travaux jusqu'à mercredi après-midi. Chacun conviendra que les conditions d'un travail serein ne sont pas réunies pour des raisons qui touchent peut-être à des événements extérieurs à notre Assemblée. Ce texte sur le pass vaccinal a bien du mal à s'imposer à l'Assemblée. La veille, le gouvernement avait déjà subi un premier revers après une suspension inattendue des travaux. Et alors qu'il reste encore près de 500 amendements à examiner et que le texte doit ensuite être débattu au Sénat, la mise en place du pass vaccinal dès le 15 janvier pourrait être compromise. Voilà. Ahangaha ni mu Bufaransa murabona ukuntu abadepite baho baba bavuga nyine ni abantu batowe bakajyana ibitekerezo by'ahantu bakomoka biranyuranye rero n'ibyo tubona mu Rwanda. Reka mbahe n'urundi rugero rwo mu gihugu cya Senegal muri Afurika, nawe urabona ko bo barangiza no kurwana ahubwo baranyaruka batera n'amakofi kubera ko batumvikana. Abo ni abadepite barimo gufatana kubera ko batumvikana. Don, amakofi murayabona. Yenda simbyifuza mu nteko, ariko nibura birakwereka ko bafite uburenganzira bwo kuvuga bakagira ntibumvikane kubera ko ari amashyaka adakora muri forum. Bara umudepite abishwanyaguje byose imbere y'abandi. Ahangaha rero nagira ngo yenda tutari twahava, nagira ngo mbereke abadepite nari nakiriye mu nteko icyo gihe hari muri 2004 abadepite b'Abadage. Murababona ni ifoto gusa, twari turi twicaye inyuma dukurikira inteko, bambaza bati barambaje bati bo ntibabyumvaga. Abo badepite ntibabyumvaga kuko nabo bakora inama bajya mu nama nk'uko bariya b'Abafaransa twabonye, nk'uko bariya n'Abanyamerika tuza kubona babikora, n'Abasenegali babikora, barasakuza cyane. Reka urebe uko bari bicaye bumiwe. Bo ngaba abo ni abadepite. This is a 2-minute vote. Yenda simbizi birihuse cyane. Ngaba barimo kureba, ndi hano imbere. Ubwo ngubwo twari twa rero turi muri Amerika, noneho tugiye kugera nabo muri Amerika, aho ubona ko nabo basakuza rwose, umva ukuntu bavuga. Aho ni mu nteko ishinga amategeko. Ibi bintu ntabwo bya mu nteko ishinga amategeko mu Rwanda. Kubera iki? Ko bajya bose bajya mu nteko guterana bafite ubwoba, batazi icyo leta ivuga,
batazi icyo guverinoma yateganyije nk'umushinga murumva ukuntu muri Amerika bameze muri kongere yenda two gutinda cyane kuko simfite uburenganzira bwo gukoresha izi za videwo cyane reka tube tuhagaze ahangaha gusa mbabwire ko ibyo tubona abaturage bacu ntibahagarariwe ibitekerezo byabo bagomba kugeza aho babigeza bagize ibyago abitwa ngo ni abadepite babahagarariye ntacyo babamariye mu by'ukuri bari abadepite bari hariya mu nteko ari ukurya amafaranga nta kindi kintu bamariye abaturage mwabonye uko ahandi bakora mwabonye uko baba barakaye baburana ibintu bazageza ku baturage kuko bari abadepite mubona batorwa nibyo bita circonscription ni ukuvuga twavuga mbese nk'ifasi y'itora umudepite akaba azi ko akomoka ahanaha azajyana ibitekerezo by'ahanaha azanabisubirana inyuma akajya kubisobanura kubera ko abamutuye natabibasobanura uko bamwije yababwiye nawe agira ibintu ashingiraho kwiyamamaza natabijyana ngo abisobanure bazagira gute ntabwo bazongera kumutora aba rero nagira ngo inshuti bakunzi ba Bwakeye TV mbashimire cyane kuko mwadukurikiye hanyuma muzakomeza no gukurikira kino kiganiro ariko cyane cyane mbasabe mukomeze mwiyandikishe ni ukuvuga mufate ifatabuguzi kuri Bwakeye TV bityo ibitekerezo tubagezaho bigere kuri benshi kuko iyo ukibonye cyakubwiye kiti ndahari kubwiye wafashe ifatabuguzi kirakwibutsa kiti ndahari noneho nawe ukaba wakijyana ku bandi ndetse ukaba wakorana commentaire mushobora no kuyerekanya kuri Facebook mushobora kujya gute abantu bakagenda bashyiraho commentaire ni ukunguku tuza twebwe dushaka ko abaturage bacu bahumuka bafite ibibazo ariko bagira n'ubwoba baravuga ati ese twabinyuze he ariko ibiganiro iyo wabyumvise baravuga ati burya dufite uburenganzira kuki tutabukoresha inshuti rero bakunzi ba Bwakeye TV reka mbashimire dushimire mugenzi wacu Tarisise Munyankindi twabanye dushimire mugenzi wacu Jean Paul Kayiranga wagomba kuza ariko ugomba wagize ibibazo bya tekiniko yinjiye ntitwaniragumamo ariko ubwo naho ubutaha nta kibazo tuzaba turi kumwe hanyuma namwe mbashimire cyane kubera inkunga mukomeje gutera kishene Bwakeye TV muyitugezaho ibitekerezo byinshi n'ibyo tuvanamo ibyo tubategurira mbibutsa n'ikiganiro nabateguje tuzagira kuwa kabiri ku itariki ya 24 z'uku kwa gatanu ndaba ndi kumwe n'umuntu w'umunyamategeko wize criminal law wize ibintu byerekeye na biriya by'amaprizo kugira ngo tuzige kuri ka ya Nkusi Agnesi w'Imana ku bintu kuri yari yicaboza yakoreweho kuwa kabiri amasaha nabibukije ko bizaba bukuze ku masaha ya Washington bizaba ari saa 11:30 ubwo ahandi mwagereranya n'amasaha mufite ndatekereza ko mu Burayi muri Afurika bizaba ari amasaha akuze cyane zari mu masaha 5:30 y'ijoro ariko mutakikurikiye uwo mwanya mwazigikurikira bukeye nta kibazo hanyuma washaka kutugezaho ibitekerezo nk'umugenzi wacu Athanase Singyumva tugejejeho ikintu yari yakurikiye mu kiganiro nakoze kuri Agnesi Nkusi w'Imana nyine mutabariza akaba yandikiye ibaruwa sekretari jenerali wa CHOGM bambe wa Commonwealth nk'umuryango akaba yamwandikiye ibaruwa ubwo namwe mushobora kuba mwabingezaho reka nongere mbasubiriremo WhatsApp yanjye cyangwa nimero ya telefone yanjye ni guteranya 1 9 3 1 3 guteranya 1 9 3 1 3 1 3 ndumva rwose mufite contact zanjye mushobora rero kuba mwangezaho ibitekerezo mushobora kubinyuza kuri WhatsApp iyo ufite nimero ya telefone ushobora gukora WhatsApp ugahita ubingezaho ku buryo bworoshye nkaba rero ngira ngo mbashimire rwose kuba twabanye
kandi nshimiye nuko mukomeza kutera inkunga icano bwa Kye TV inkunga jyewe ntabwo si ukuva amafaranga rwose mwe muyihoreye ntazagire by'inkunga by'amafaranga mwe mbyihoreye gusa mufata ifata buguzi mukwirakwiza ibitekerezo ayo niyo nkunga cyane cyane nkeneye amafaranga muyihorere rwose ningira igihe cyo kuyakenera nzababwira ariko ubu ngubu ikihutirwa ni ibitekerezo kugeza ku banyarwanda ibitekerezo mufate rero ifata buguzi mukore abonnement subscription hanyuma mu myandikishe nyuma tuzakomeze dukorane tungurana ibitekerezo reka rero mbashimire hanyuma mbasezereho mbifuriza mwese kugumya kumererwa neza aho ngaho iwanyu mwari muri kumwe nanjye Emmanuel Senga narindi muri studio za Bwakye TV hano muri Leta ya North Carolina muri Leta z'Ubumwe za Amerika muramukeho rero ciao ngo tuzabanana ubutaha mukomere